Kere navuga ko kimeze neza ndetse kiza gufasha ama ekipe muri rusange kuko ni kirere ubona ko kiri fair, ikirere kiza gufasha ama ekipe yose muri rusange. Ni umukino rero muri rusange mugiye gukurikirana, umukino ngiye kubana n'umuvandimwe Mizero Patrick Eke Pedro usanzwe ukorera RC Musanze. Pedro wiriwe neza? Amwiriwe neza Davide. Nizere ko umeze neza muri rusange. Tunatangiranye rero nuko amakipe ahagaze kugeza ubu ngubu. Kivu Sport ku mwanya wa mbere, ngira ngo abantu benshi ntabwo bateza ko Kivu Sport kuri uno munsi yaba iri ku mwanya wa mbere. Nibyo David, ekipe ya Kivu Sport ni imwe makipe yatangiye wenda bitagenda neza, arabyuka batsindwa na ekipe ya Kigali bitego bine bine ku mwuka, ariko mu by'ukuri navuga ko bagiye bakora impinduka. Umutoza Haringo Francis Kisia akora uburyo bwose bushoboka ekipe agerageza kwifasha mu buryo bwose bushoboka. Ntekereza ko ari kimwe mu bintu byiza cyane bagiye bakora. Hanyuma rero ekipe ya Etincelles mu karere ka Rubavu niyo isoza izindetse na Gorilla na amakipe ariko asohoka mu rwambariro. Ubona ko n'amakipe asohotse yombi akeye muri rusange, amakipe ayobowe n'abasifuzi bagiye kuyobora uno mukino muri rusange. Tweta tunihuta tureba abakinnyi bagiye kubanzamo ku mpande zombi. Kurani rw'ikipe ya Musanze muri rusange igiye kwakira uno mukino. Umukino navuga ko ni Musanze abafana bayo bo barimo bavuga ati byanze bikunze ni umukino bagomba gutsinda kuko bashaka ko ikipe ya Musanze iza kurara ku mwanya wa gatatu. Abakinnyi barimo nk'abanyarwisadamu, abakinnyi bafite experience, abakinnyi bamenyereye ino shampiyona. Abafana ikipe ya Musanze nabona ko ntabwo ari bake babitabiriye uno mukino, nubwo abenshi basigaye bavuga ko muri ibihe bigoye kubona amafaranga yo kwipimisha itike ndetse n'ibindi byose, ariko abafana bakunda ikipe burya ntibibabuza ko baza kwitabira umukino. Umukino w'umunsi wa munani wa Primus National League, ikipe ya Polisi imwe mu makipe yatangiye uno mwaka w'imikino bayabarira mu makipe atanu agomba kwegukana ibikombe. Ubwo rero bumwe mu butumwa ati Banyarwanda, Banyarwandakazi, mugire amahoro, ubworoherane, ubumwe n'ubwiyunge. Iyo ni message usanga kuri stade ubworoherane. Abakinnyi batandukanye b'ikipe ya Musanze bamwe tubona nka ba Isiac baramaze iminsi batabanzamo, umutoza uno munsi yagiriye icyizere. Nako rero abakinnyi bombi bajya gufata amafoto y'urwibutso aho mu kanya gatoya mu minota itanu gusa umukino uza kuba utangiye. Ikipe ya Musanze navuga ko ni imwe mu makipe Pedro ugiye kureba uno mwaka ku birebana na Smartness na makipe areje kukurebye n'amajezi yayo na majezi meza kanubona ko ari well designed. Nibyo mugaragu, ekipe ya Musanze Football Club ni ekipe imeze neza, ni ekipe ubona ku myambaro, ni ekipe ubona ko ubuyobozi umunsi ku munsi waba uyishyigikiye. Ekipe mu by'ukuri benshi wenda yatangiye batayicira ko ari urutega, ariko muri iyi minsi navuga ko ekipe ya Musanze Football Club nibyo yatangiye imeze neza cyane. Ariko urebye Musanze impinduka bagiye bakora, umutoza avuga ati ko biri kose izakora akazi gahambaye cyane. Musanze FC Twagirimana Pacifique n'umusore wari umaze iminsi atabanza mu izamu, ariko ubona ko yagarutse. Icyizere umutoza amugire n'akantu keza cyane. Aba rero abasifuzi bagiye kubora uno mukino akaba bayobowe na Nkinzigabo Jean Marie Vianney. Umusifuzi wa mbere w'igitambaro akaba ari Simba Honore, umusifuzi wa kabiri w'igitambaro akaba ari Intwari Alain Vicky, hanyuma umusifuzi wa kane akaba ari Ngabo Isonga Patrick. Hanyuma rero ari nako abakapiteni ku mpande zombi yaba Edison ndetse na Usengimana Faustin barimo bafata ifoto y'urwibutso. 11 b'ikipe ya Polisi navuga ko ni abakinnyi ugiye kureba uretse wene nka nimero eshatu Nduwayo Valeri, ariko abandi bakinnyi bose ni abakinnyi umutoza Frank Rutari amaze iminsi arimo arabanzamo. Twizerman Onesme ndetse na Nduwayo Valeri nibo bakina, avuga ko na Patrick nibo bakinnyi batatu batangiye ugereranyije n'abarabanje ku mukino aheruka bariko gukina na cumi bakanganya. Kuba umutoza Rutari atari gukora impinduka nyinshi tuvuga ko yamaze kubona cumi n'umwe bahoraho. Mugaragu navuga ko umutoza Mutari kuba adakora impinduka nyinshi cyane bishingiye wenda ku bijyanye na taktiki cyangwa se amahitamo y'umutoza shwa taktiki y'umutoza. Ibyo byose bishingira ku buryo wenda aba yabonye abakinnyi ibyo bamweretse mu kibuga, ibyo batanze. Gusa ugiye kora kuri ekipe ya Police wenda kuri abakinnyi barimo Nduwayo Valeri ni umukinnyi nawe waciye muri ekipe ya Musanze, ni umukinnyi
muri rusange wavuga ko ashobora kuza gutanga byinshi umutoza Frank Auna Onyango uri kubona ko ari kugenda aganiriza umusore abasore ba ekipe ya Musanze abasibuzi nabo bavuga bati uko biri kose uko biri kose natwe tugomba gukora akazi kacu barakwereka uwitwa Eric Kanza Angua amwe amasore akomeye cyane ukina hagati mu kibuga umusore ukomoka muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo barakwereka Imora Jafet bakunze kwita Drogba umwe mu bakinnyi bakine Musanze ariko uyu munsi akaba ari umutoza baterenje imyaka 17 hanyuma barakwereka nanone uwitwa Rurihoshe Eritier police nawe uri kubona ko Bakame ameze neza cyane abakinnyi barimo barajina amabavuga bati uko biri kose turi buze kubona amanota 3 police rero bakaba bagiye kwiragiza imana mbere yuko match itangira cyo kimwe na ekipe ya Musanze Football Club nabo bagiye kwiragiza imana mbere yuko umukino utangira bavuga bati nyagasani turagusabye uze kudufasha kuri match abasifuzi nabo bavuga bati uko biri kose turaza gukora akazi kacu Musanze FC uri kubona ko bagaruye uwitwa Gasongo abasifuzi nabo bavuga bati reka turebe ese inshundura zimeze neza David navuga ko uyu mukino waza kuba umeze neza cyane uko biri kose Musanze ni ekipe ikunze gutanga akazi kuri ekipe ya police hanyuma rero no musi wa munane kurono wa gatano ntabwo ari no mukino gusa uri buze kuba kuko mu karere ka Ngoma Etoile de l'Est igiye kwakira Rutsiro bamwe ni bamwe mu bafana b'ikipe ya Musanze nabo baje kwihera ijisho abona abahuriga b'ikipe ya Musanze barabatangiye kuririmba Murera yandire mutumenyere ubundi kw'ikipe ya Murera ya y'ubururu n'umweru ariko abanyamusanze rero navuga ko kuri uno munsi nabonye harimo na bamwe mu bahuriga b'ikipe ya Rayon Sport nabo baje bari mu mwambaro wa Musanze sinzi niba urukundo rwabo baramaze kurugabanyiriza kurwa Musanze umusifuzi uno munsi rero akaba yiteguye gutangiza umukino ko mu munota umwe gusa umukino uraza kuba utangiye umusifuzi Nyizingabo Jean Marie Vianney muri no minsi navuga ko abasifuzi bagomba kuza gushyira imbaraga mu kuyobora imikino neza kuko twabonye bamwe baratangiye guhabwa ibihano kubera bimwe mu byemezo cyangwa se nubwo bagiye bayobora imikino igiye itandukanye ubwo abasifuzi rero bimwe utwo tunyafu bagiye bakwitwa nezere ko urwego rwabo nyuma y'utwo tunyafu twagiye tugaragaramo baza gukomeza kuruzamura ndetse no kuza kuba focus cyane ko nibo bagarariye imana ndetse ni nabo baca imanza bamwe na bamwe usanga batishimereza itababonye ariko ubu wanareba no muri rusange nyuma y'uko umukino urangiye ugasanga ibyemezo umusubizo yarafashe n'ibyemezo bidafavoriza iyo kipe iba yatakaje nyinzi ofiso rero atangiza umukino kipe ya polisi itera umupira muremure Foste Pasifike umuzamu navuga ko atangiye shampiyona umutoza Frank unatamugirira icyizere ariko kugeza ubu ngubu akaba ubona ko asigaye ari umukinnyi cyangwa se umuzamu Frank una afashe ekipe umukino utangiriye hejuru navuga ko bijyanye n'uko ikibuga giteye n'imiterere y'ikibuga ntabwo gifavoriza ama ekipe kuba bakina ka gapira ko gutambaza cyangwa se ko gukina guhanahana nibyo David ntabwo iki kibuga mu by'ukuri wenda bajye bakivugaho rumwe cyane ku bijyanye n'igihe wenda imvura iba yaguye ariko ekipi ya Musanze iki ni kibuga navuga ko iyo izuba ryavuye aba ari kimwe mu bibuga biba bimeze neza cyane ikibuga ama ekipe yombi haba polisi haba ekipi ya Musanze Football Club baraza gukina umukino mu by'ukuri nta nkomyi n'imwe kubera ko nyine nta mvura irimo kugwa ikirere cyo kimeze neza David Rutanga Eric Umupira muremure kanza ku gatuza Papi ikipe ya Musanze ubona ko yadabuse ku mukino ikipe ya polisi yadabuse ku mukino wa Musanze kino imipira miremire Fosse umupira ukuraho Onesime ugongana na Gasongo bakinanye ubwo Onesime yari aherukaga mu ikipe ya Musanze kuko ino sezoni ubwo yinjiye mu ikipe ya polisi avuye mu ikipe ya Musanze Gasongo rero ni umukinnyi bakinanye umuzi neza ubona ko yahawe na misiyo yo kuza gukina uno musore Idrissa kina na Isia KK Iskotera umupira muremure kuruhande rw'ibumoso kwa Nyakagezi ariko Simba Ono aravuga ko Nyakagezi yararire Nyakagezi muri ino minsi wereka umukino baheruka gukina Nyakagezi wamaze kwicaza Evra mutaramu rwose wenda binashingiye ku kuba Evra amaze iminsi afite akabazo k'imvune ari no kuri benshi fitness ntabwo ari yakagarutse ijana ku ijana umutoza Frank Auna Onyango ukomoka mu gihugu cya Kenya areba rwose avuga ati basore banje
muze gukora akazi gahambaye cyane gusa ugiye kurera kuri ekipe ya Musanze na Police nko mu kino ibirishize muri championat muri championat sezishize imikino yombi ekipe ya Police yagiye yitwaramo neza David Zakina na Papi Zane mu kibuga hagati Ibrahim Kibongo umupira arawumukuraho tera umupira muremure Gasongo akuraho mu kibuga hagati Isiak Muhajiri aragucenga tera shot high definition ariko umupira Pacifique awufata yitonze Muhajiri umwe mu basore bagira amashot aremere ndetse amashot yakorerutse no gutsinda igitego cyiza cyane Kumukino ekipe ya Police irakinye contre attack Beno Senengera mugaruka mayina aragucenga Beno Senengera muri box shot corner mbere ekipe ya Musanze corner ekipe ya Musanze football club ubona ko Musanze FC arigerageje uburyo bwose bukomeye kugira ngo ibone igitego David ariko umuzamu bakame ababeri bambari imbere zamu Beno Chen ugerageje kubera ibamba bamyugara ba ekipe ya Police football club Bakame bakwereka bakame avuga ati nyamara mushiremo ubwenge ati basore mushiremo ubwenge akora ku mutwe musa bagiye sinyerekana ko bundi y'umuntu agize kuri akugira ati koresha ubwenge bwawe sare yayiteye Chibo akanzare ya ku Rwanda ari ku mupira Renza Jean-Vambwe ya ku mupira warenze no gutereka imbere za murya sungura mu kanya ruri shot riturutse kwa Ben Hussein ni umwe mu basore b'abahanga nava ko Musanze kuri rekretoma yo mwaka itibeshyo we na Eric Kanza na basore b'abahanga kandi ubona ko ari basore bazafasha byinshi ikipe ya Musanze Sungura bakame wafatishije mu izamu ry'ikipe ya Police izamu n'abakorerimo competition kuko ni izamu ririmo abakinnyi nibura batatu b'ikipe y'igihugu Amavubi yaba uno Sungura Rwabugiri Omar aburema gahongo ari risanzwemo ndetse yewe akaba n'umuzamu wa kane Rihungu izamu n'abakorerimo rya Police ririmo competition nini Saddam Tirana Ibrahim Kibonge rero byagapira ariko Ndwayo Farere rumenyereye kino kibwo ko yagikinemo imyaka 2 biratse akwatse umupira muri kwa Dani Usengimana Dani Usengimana umwe mu bakinnyi nabo bafite ibitego byinshi kugeza ubwo we na Muhajiri bayoboye ubusatizi bw'ikipe ya Musanze Dani Usengimana uzwiho ko yigeze gukina seze ebyiri mu ikipe ya Police akaba top scorer ese uno mwaka nyuma yuko Abemi ekipe ya Police bakaba ari umutoza umunya Scotland Frank Rutal navuga ko mukino w'umunsi wa karindwi ntibyamukunda ko ikipe ya Gicumbi yarangije icyo kuvuga icyo gihe nabwo Musanze yanganyaga n'ikipe ya AS Kigali no mukino bakora umukino uza kumushyira ku gitutu kuko aramutse atakaje andi manota kuri uno munsi ubuyobozi bw'ikipe ya Police bwatangira kumaza byinshi Ben Hussein kuri rwe umoso na Musa Omar Ben Hussein w'amacenga menshi Seroro wafurutse ari kugira amacenga menshi akina na Eric Kanza ari gufenza rakata Ibrahim Ibrahim atera santire Kanza atse mupira kuna mukugira Isiaka Isiaka na ucaga ariko Hajira agarutse mupira mu Crossil Hajira atera mupira muremure Nyandwi Saddam ore kipero tsa mugoye Idrissa ukubita Demitul Tero agapira Pasi mwana bara Shironi na Tema Zikurwani Gumoso Arakataka maichibuka sare Shota ufata ito nze tomera mungure Nivijo mugara gubona kwa witu kwa Sara Musara Chema chipe na zaati of Usporo Kwa resho mjogo wa sebo shoka rimbeleza mwa kwa reka Erike Lutanga Bakunze kwita kamotero musore wa cheno mure ekipe ya Rayon Sport wa cheno mure ekipe ya Aperi Football Club Amwe mu basore mu byukuri cyangwa se umwe mu basore bakina kuri gatatu beza cyane muri iki gihugu cy'u Rwanda gusa ekipe ya Police igomba kwitonda kubera ko ugiye kureba imwe mu makipe ahura n'akazi cyane cyane yo bawe na ekipe ya Musanze Football Club Motara mukandi wajya no kureba nanone kubijyanye n'iki kubijyanye n'uburyo wenda Police yagiye yitwara muri iminsi ishize ntabwo ari ekipe twavuga ko imeze neza cyane kubera ko Police kugeza ku munsi wa karindwi wa shampiyona ni ekipe ifite imaze kubona insinzi ebyiri zonyine ese barazi kubona insinzi ya gatatu ibyo wenda twaswitega amaso minota igera kuri mirongo cyenda yose ikipe ya Police y'umutoza Frank Nutal wakomomo mbere y'uko umwaka w'imikino urangiye utangira benshi mu basesenguzi ba ikipe ya Police bayibariye cyangwa se bashyize muri amakipe atanu navuga ko abantu babariramo ko arazahanganira igikombe uno mwaka ariko wajya kureba performance yayo muri ino minsi ni ikipe Frank Nutal ufatisha bisa naho byabanje kumugora
byongeye Frank Rutal mukino aheruka gukinira hanze Pedro urabyibuka ko no mukino w'umunsi wa mbere bari basuye ikipe ya Donetsk igihe bayinyabitse ibitego bitatu ku busa ese kuri no nshuro ubundi mukino nubwo harimo imikino basuye ariko imikino yabereye I Kigali atansiyo umupira pasifika nawo ukuramo muhakiri ntabwo abyumva neza umupira atera umutwe pasifika ari tunatuna mu kirere akozeho ikiganza umupira utukubita umutambiko kona mbere ikipe ya polisi rwaza gakomeye kari gakozwe na muhakiri ariko pasifika amubera ibamba kwambi inoze nziza mutarama yariturutse ku ruhande rw'iburyo rwa ekipe ya polisi acome ku mupira w'imusa ariko muhajiri umupira namukunda ngo ujye mu rushundura akazi keza mu by'ukuri gakozwe n'umuzamu pasifike kona ekipe ya polisi football club amakipe yose ubona ko ari kugerageza uburyo bwose bushoboka bwo kugira ngo arebe niba yabona amanota atatu uyu munsi ekipe ya polisi iri gukina yerekeza ku kibuga cy'indege ngira ngo abazi mu karere ka kare ka Musanze ubwo birumvikana ku muhanda wa kaburimbo barimo barakina berekeza ku kibuga cy'indege mu gihe ekipe ya Musanze Football Club barimo bakina berekeza ku ishuri rikuru rya polisi hano mu karere ka Musanze Hajiri utari kuboneza uburyo ushyigitse ko mu kanya wakaba ari umuzamu ntari bi Stephen utagiye kwishusha mu gihe abaganga bagiye kwita kuri Pacific umaze gukora save kono umupira muhajiri yamukubise umutwe Pacific akoje nibura intoki ebyiri za nyuma z'ikiganza nizo zikoze kora umupira ukubise utambiko w'izamu umupira uvuye kwa Dani Usengimana karaga umupira ya gorira kuko icyo gihe nabwo ntabwo yasoje umukino umusore w'i Rwamagana kora ko muki Rwamagana umusore wanyuze mu makipe nka Bugesera amakipe nka Magaju uyu musore kugira ngo ubyemere ubundi yari umuzamu w'ikipe ya Jean Sport y'abanyamakuru b'imikino buriya se ari umuzamu wacu ikipe yacu urakoze n'itangazamakuru mu banyamakuru abazamu nawe bazamu bacu bari hasi turebe no kubona papi yayiteye tera umutwe Dani Usengimana uramukundira arakaraga ashaka gucenga muhaje ariko umupira wamukuraho kontra ataka ekipe ya Musanze kora rw'umuso Ben Hussein kora kontrola umupira ariko ntiwamukundira neza Musa Zidane ahita awurenza nahimba nkubwira ko rero mu kanya no muzamu pasifike ubundi yari umuzamu w'ikipe y'abanyamakuru yavuyemo ajya mu ikipe y'amagaju yego aza kuva mu magaju ajya mu ikipe ya Bugesera aza gukora urugendo gutyo turumva ko rero nabo banyamakuru natwe dutanga impano Ben Hussein kira na nyiringindi sare shoti hanze siyaka urugerageje gutumura umuzamu bakama ariko umupira ntiwamukundira ngo ujye ku kirenge neza isiyaka ashatse gutunga umuzamu bakama ariko umupira uca hanze umusore w'ibigango nubwo arimo gufa ariko ni umusore w'ibigango umusore ukomoka muri aka karere ka Musanze ubona ko ari amahirwe akomeye cyane kuri abasore bakomoka muri aka karere kubona umuntu nka isiyaka ashobora kuba yabanza mu kibuga bakame rero akaba ari we uteye umupira hariya shyira ku gatuza papi mu kibuga hagati papi umupira utakaza Zidane atera umupira muremure ashaka gukina n'umuhajiri ariko umupira ntiwamukundira ngo ujye ku kirenge ikipe ya polisi ubona ko iri gusara goringa no kuza kubasha kumenyera kino kibuga ikipe yakoreye imyitozo yayo kuri stade Amahoro ku munsi ejo kugira ngo bamenyere ikibuga cy'ubwatsi ariko wajya kureba ikibuga cya Musanze ndetse n'iyi na stade Amahoro bakoreye imyitozo ntabwo ibibuga hasi kuri pitch ntabwo ari bimwe terike muhajiri kosa umusifuzi jemu bavuga ko habayemo ikosa Gasongo akoreye kuri muhajiri ariya wafunguye ikirenge Nyinzingabo jemu umusifuzi amenavuga ko habayemo ikosa umupira muhajiri ashyize ku gituza agiye kumutera robe Gasongo ahita akora open boot umupira ukurishaho ikirenge ariko akora ikosa ni kufra navuga ko ari nko muri metero nka 26.25 uvuye ku izamu rya Pacific hakiri umenyereho gutsinda imipira nk'iyi ngiyi twagira imana Pacific asaba urukuta rwe guhagararaho neza
David ekipe ya police kuri muhajiri giye gutera kufra akenshi amakufra yakunze kubona wabonaga yuko ariko nako rutanga ashaka kuza kwiba umugono urikona ko rutanga ashaka kuza kwiba umugono gusa muhajiri numwe masore bazi gutera kufra bazi gutera kufra muri iki gihugu cy'u Rwanda isa kwisa urebye nabi ahita akomerera nabi David biro muterekano rero muhajiri miri ukoraho kona kabiri ekipe ya polisi muhajiri waruka vinza agapira ariko miri ekipe ya musanze umupira atohereza muri kona kabiri ekipe ya polisi kona high definition muhajiri agenda kwiterera nyizingabo jean marie venavuga ati banza witonde hano nkemure ibibazo kuko hano ndabona hari abantu babigize intambara kandi umupira ni ubworoherane uko turi kuri stade y'ubworoherane ni fair play kona ikipe ya polisi ikipe ya musikona ya kabiri ateye gasongo umupira ukuraho urengera ku ruhande rw'iburyo umupira ukuraho ngo bari ikipe ya polisi ku ruhande rw'iburyo ikipe ya polisi irava ku bundi isanzwe ufite umukino ukina kuri kabiri iradukunda eric iraza ariko kubera ko yagize imvune ubu ngubu uyu musore john aka kibonge bamuhengetse ku ruhande ubundi yarasanzwe amenyereye gukina muri axe ya tera santire umupira papi arore kipera tera santire umupira muremure ibrahim fose yarakubise squat hariya ben osen akora kontoro umupira umera nk'uguye mu mazi katatangiriye inyuma kino na eric Eric wari ukoze fence yari ariko wasanga communication yawe nyakageze ariko ari umupira shotse umupira John Nakora wa Kibonge no kurengurwa none n'ikipe ya Musanze ku ruhande rw'imoso kwa Nyakageze Nyakageze akaba agiye kurengura umupira hariya gusa urebye ikipe ya polisi ni imwe makipe afite byinshi byo gukora kubera ko David ugiye kureba ase ekipe urebye ku bakinnyi bamaze gutsinda ibitego byinshi muri shampiyona nta mukinnyi wenda wavuga ko ari gutanga akazi muri iyi minsi binagoranye cyane ku mutoza nutari kuba yakwigaragaza kubera ko kuba adafite umukinnyi nibura urimo top scorer imbere muri shampiyona biragoranye kuba uhangana na Rayon Sport uhangana na APR cyangwa se ekipe nka AS Kigali udafite rutayizamu abango ni rutayizamu ifatwa cyangwa se wishingira David ntekereza yuko ari kimwe mu bigomba kwigwa n'umutoza Frank Nutari umunya Scotland kosa muhajira koreye kuri nyarwi sadam esadax umusore werutse gufata icyemezo sezera ubusore n'abakukinira mu mezi ye y'amezi abaryoshye ku bantu babariyemeje guhindura status akaba n'umwe mu basore n'abakubafatiye n'ikipe ya musanze abasore bafite experience muri championa umusore twamenye mu ikipe ya espoir aza kuva amaze mu ikipe ya Rayon Sport ariyo yaje kuvamo azamuka mu majyaruguru Ibrahim Jonathan umupira muremure Twizerimana Onesme na Gasongo arabaragundagura n'abakinnyi bakinanaga umwaka ushize Gasongo ndetse aranamuzi cyane niyo mpamvu ubona ko n'umutoza Frank Una yamuhaye misiyo yo kuza kumukina Eric Kanzarote exterior umupira n'amukunda kugiye ku kirenge neza Simona Patrick Papi Rutanga Aklam tera umupira muremure sifuzi viki musubiza ko abiyita bavuga ko ari habayemo kurarira kuri umupira uvuye kwa akulam umusore alan eke viki musifuzi wa kabiri igitambaro umupira wari uvuye kwa simona patrick papa avuga ko habayemo kurarira rero ni offside umupira Gasongo ateye umupira muremure Musa Omala ugarura Isiak Nyakagezi Nyirinyindi Sare katagaruka mu kibuga hagati kina na Eric Kanza Idrissa Eric Kapitano Sadax Kibonge warukubise akade double marie ariko umupira niwo mukunda ngujya kukirenge neza witurenga no kurengurwa n'ikipe ya polisi ku ruhande rw'ibumoso nibyo David nibyo twagenda tubaduti
biragoranye kuba ekipe yaba idafite rutayizamu ngenderwaho ishaka amanota biragoza bicunge no kongera no burya burya David ekipe ifite rutayizamu wavuga ati nagenderaho atsinda ibitego burya ramahirwe menshi uko ibigomba kubona amanota uko byagenda urebye muri shampiyona bitwa ba Alawar Abubakar afite ibitego bine yakina ekipe ya Sigali nibizi Ramadan wa Sigali afite ibitego bine witwa Nosu Samuel wa ekipe Etoile d'Orest afite ibitego bine wareba Onana Willy Leandre wa Lyon Sport afite ibitego bine Chukuma Odiri wa Bugesera ibitego bitatu wareba ba Jibrine kugeza ku bantu bagera kuri batandatu David uri kubona ko nta mukinyi wa ekipe ya Police Football Club nibora ufite ibitego wajiri na wafite ibitego bitatu nibyo nibyo David nabo ko ni nawe rutayiza muko nawe yigeze kuba top scorer no muri championnat wakinaga ekipe ya APR nabo ko hano arimo abakinyi babiri bigeze kuba ba top scorer ba championnat hano mu Rwanda Dani Usengimana ndetse na Mwajira Chizimana aka High Definition Dani umupira uramurengana kurenga umusoro kurengurwa n'ekipe ya Musanze Dani kugeza ubu ngo ufite ibitego bibiri muri ino championnat amaze gutsinda ekipe ya Police nyuma ya Jurunezi amakipe ekipe ya Police imaze gukina kugeza ubu ngubu Pedro navuga ko ekipe ya Musanze iri kubarizwa ku mwanya wa kane contre attaque ku ruhande rw'iburyo Ibrahim umupira sungura yatomera bunguri navuga ko ekipe ya Musanze kugeza ubu ngubu tugendeye kuri live kugeza ubu ngubu aho kugeza ubu ku munota wa 19 ari ubusa kubusa ekipe ya Musanze tayari yicaye ku mwanya wa gatatu tugendeye kuri live nibyo David ekipe ya Musanze kabiri ku mwanya wa gatatu n'amanota 12 ubwo tugendeye kuri live dukurikije uburyo umukino urimo aka kanya cyangwa sukinwa mugiye wenda ekipe ya Police Football Club nayo ibintu bitameze neza kugeza amajinga ngaya gusa ikaba yicaye ku mwanya wa gatanu n'amanota 11 kugeza aka kanya ubwo wenda turaza kure SMI ekipe iraza kuba icyura uyu mukino abatoza ba ekipe ya Musanze barimo itwa uyu muvandimwe nibyo ekipe rero ya Musanze Football Club ekipe ya Musanze Football Club ubusa kugeza amagingaga ku munota wa 20 ikaba bikiri ubusa nyuma ekipe ya Etoile d'Orest na ekipe ya Rutsiro nayo biracyari ubusa ku busa ubwo rero David uyu munsi sinzi n'ibitego byarumbye cyangwa se byagenze bite ariko biri kose nyine umukino hari igihe byanze cyangwa se bigakunda papi cyangwa umupira muremure gasongo aho ukora ugaruka mu kibuga hagati Eric Kanza kera na Idrissa ariko papi umupira ukoraho Sadak satera umupira muremure umupira ubona ko uri hejuru cyane kipe ya Musanze yamaze kwempoza Police umukino wayo gukina imipira miremire matrupas ndetse na long passes Musanze nayo irimo irakina imipira yo guterura Ruri Hosh Gasongo atera umupira muremure ashaka Ben Hussein ariko Simba Honore umusifuzi wabereye itambara avuga ko habayemo kurarira Simba Honore aravuga ati we Ben Hussein nari naguteye akajisho aravuga ati nari naguteye akajisho yari yaraririye umusore ukomoka mu gihugu cya Uganda Ben Hussein umusore ukomoka mu gihugu cya Uganda waje kureba niba yafashe ekipe ya Musanze Football Club Musanze FC umukino waruka gukina wa shampiyona bari banganyije na ekipe ya Sigali igitego kimwe kuri kimwe igitego cya Musanze cyari cyatsinzwe n'umuvandimwe Nshimimana Amran utanagaragaye muri umukino kubera ikibazo cy'imvune David mu gihe Police yo yaranganyije n'ikipe yo mu majyaruguru ya Gicumbi imikino yombi yabereye kuri stade ya Kigali habanje umukino wa Sigali ndetse na Musanze banganyije igitego kimwe kuri kimwe mu gihe Police n'ikipe ya Gicumbi banganyije ubusa ku busa ubuyobozi bw'ikipe ya Musanze cyo shoti Muhaji Rogers utera ya mipira ye ya kure ashaka gutungura umuzamu Twagirimana Pacifique ariko umupira ni umukundo ngo ujya kukirenge neza no gutereka imbere y'izamu rya Pacifique ikipe ya Musanze navuga ko rero nyuma yo kunganya n'ikipe ya Sigali ku munsi wa karindwi igitego kimwe kuri kimwe umuyobozi wayo Tuyishime Placide aka Trump aka wa FIFA akaba yaje avuga ati prime n'ubunini n'abemereye ndayibakora ko kunganya na Sigali igitego kimwe kuri kimwe i Kigali ntabwo ari ibintu byoroshye
naba kwa ikipe ya Musanze rero baje kuri no munsi bafite ako ka motivation banakenyereye kuri yo prime nyuma makipe navuga ko ikibazo cya cy'ubukungu kitajya kigeraho kuko n'abakinnyi babonera Rukritoma igihe babonera imishara igihe ari nako kuri ruhande ikipe ya Police nayo ariko bimeze kuko ni ikipe nayo abakinnyi babonera Rukritoma ku gihe imishara kugendetse Police ikabari na ikipe kugeza ubu ngubu ifite ama prime ari hejuru y'andi makipe hano mu Rwanda imishara yo ntabwo ariyo iri hejuru ariko Police ikagira ama prime ari hejuru na makipe yose navuga ko ari motive kurebana n'ibirebana n'ubukungu n'ubw'imishahara ya Musanze wongeranyije n'iya Police bitangana ariko nibura ibyo bemerewe bizira ku gihe mpira muremure Benose nagunagura na Musa Omar Ibrahim Varela atera umupira muremure Sadax kino mpira kuranirwa iburyo na Nyirengende Sare kontrol iranga Akulam aramuzenguruka aramuhereza imirire umusifuzi Nyenzigabo Jean Marie Vianney avuga ko abayemo ikosa kosa Nyirengende Sare uno munsi umutoza Frank unagira icyizere cyo kubanzamo abakoreye ikosa kuri Rutanga Eric Akulam ari amuproteje amuhereza imirire aramuzenguruka amukorera ikosa Ruri Hoshe ari ugenda Nirobo hariya nka kikonga avuga ati awezi pita hapa ati ntabwo ushobora gutambuka ntushobora gutambuka hanze urabona ko abanyamusanze batabaje kubona ubushobozi bwo kujya muri stade ubworerane bajya gushaka ahantu hari utudundi hariya stade ya Musanze Mizero Patrick nava ko urukuta rwabo ruriko ruteye bibereye hanze babasha gukurikirana umukino nibyo David kubera ko urebye urukuta ntabwo ari rurerure cyane niyo mpamvu abafana kureba muri stade bari ikintu cyoroheje cyangwa se cyoroshye muri rusange gusa nanone David ugiye kureba haba Police haba Musanze ntabwo twava ngo arekipe irakina umupira uhambaye cyane muri iyi minota igera kuri 24 igice cya mbere cy'umukino Musanze FC iri kugerageza gukina Police kanyuzamo nayo igakina gusa urebye ekipe nyine zajya zigerageza uburyo bwose bushoboka haba kubona shot on target amashoti yerekeza mu izamu ndetse n'amashoti wenda yanyuraga hanze ikibuga gisa n'aho kiri kunyerera Gasongo uwitwa Mwire Aniseti ati umupira ashatse gufunga umupira ariko ikibuga ni cyamukundira David bisa na wenda iki kibuga kitari gukunda amakipe neza gatanu kuri gatanu ngo baze gusaba rero yamvura ubundi menyereye kugwa iki bagatanya no gukina ibintu biri mu kirere bagurutse indege basabe nize kugwa nubwo bona itangiye gutonyanga n'abana n'abari hari kuri tsakene batangiye kwambara amakote pira kurengurwa n'ikipe ya Police ku ruhande rw'ibumoso Duwayo Valeri Terisho tsareka umupira kure y'izamo Duwayo Valeri yaje gutera umupira Batungure twagize imana Pacific ariko umupira n'umukunzi ngo ujye ku kirenge 25 yo imaze gutambuka na kugeza ubu ngoma kipe yemera bako yabonye shot on target nibura imwe umupira wa Ben Osen yateye sungura ushyira muri kona ndetse n'umutwe wa Muhajiri ateye Pacific awushyira muri kona ahandi ho kugeza ubu ngoma amakipe ubona ko nta kipe iri guha indi ubwinyagambo ndetse no kuza gufungura umukino Police yo isanzwe imenyereye gukina agapira ko hasi yamaze kwiyadabuta ku mukino w'ikipe ya Musanze kuko ni Musanze imenyereye kino kibuga bazi n'amahere kuza kugikiniraho rero mpamvu abakinnyi nk'abandi wayo Valeri bakinnyi mu ikipe ya Musanze umutoza Frank Rutal yavuze ati wowe ndi wayo Valeri iki kibuga konsi kukimenyereye naza kukwereza umwanya Police irimo kugerageza gukina imipira miremire ariko kuyitera cyangwa se communication pass accuracy yabo ikaba iri hasi David Musanze ubona ko yakoze n'impinduka cyane cyane Musatirizi ufite abasore bayo babiri basanzwe bakina babanza ariko kubera ibibazo bitandukanye ntabwo bagaragaye ifite umunyakenya witwa Namandalike Wafula akaba ari yaragiye gutabara kubera ko umwe mu babyeyi be bari bitabye Imana mu minsi itambutse ubwo niyo mpamvu wenda witwa Nyirinyinsa yafashe umwanya wa Like Namanda Wafula akaza umuvandimwe uyu witwa Samson Ilokano mu Nigeria nawe bitameze na cyane nawe utagaragaye muri umukino
ubona ko na wa muryo wa ekipe ya Musanze wenda yagiraga mu busatirizo sa naho wagabanutse muri rusange ubwo wenda umutoza nyine Frank Auna ukomoka mu gihugu cya Kenya ne nukwirwanaho mu byukuri bya gisirikare arrangement militaire amakuru numvise nuko yanahoze mu gisirikare cya Kenya Frank KDF buriya niyo numvise ko yahoze mu gisirikare cya Kenya kosa wakoreye kuri Ibrahim kurwane rw'umoso Jani Usengimana utemeranya na Nyinzingabo Jean Marie Vianney ati we toka kora nta kosa ryawe mu biriya byasabaga ko Ibrahim biramusaba kongera imirire kuko yambwaga ko nari yarakoresheje imbaraga nyakageza atera umupira muremure Musa Omala ukuraho Eric Kanza mu cyagati Idrissa Isiya Karanyerera Zidane akina na Papi Papa kora pedale aracomeka agapira kwa Onesime Asongo Anisete Tatera takirere na timing nziza umupira ta awohereza hanze Asongo iki kibuga uza amahirwe yo kugikiniraho uko wabone Gasongo kuri ibibuga kuri iki kibuga umuntu wese uje kumureba ari na baba agent yatamutwara kuko abari hejuru muhajira arakubitsaga kronyonyo Sadax ahita murambika hasi kufra hafi n'urubuga rwa maina metero yesha tu ufuye kuri boxer ariko ku ruhande rw'ibumoso muhajira ariya mu bakinnyi babiri yesu kubitsaga kronyonyo Sadax ahita murambika hasi kufra abako iri ahantu heza ku mupira ururengwe na Akram muhajiri kuri exploit individuel ataka kuronyonyo Sadax atamurambika hasi metero ebyiri uvuye kuri box muhajiri ndetse na Rutanga Eric bombi bawuhagazeho pasifika abwira urukuta rwe guhagarara neza muhajiri umenyereho gutera imipira y'imiterekano seko wa mbere wanze uyu nguyu waba uri bujyemo muhajiri hejuru izamu Muhajiri atereka umupira hejuru izamu gusa n'umwe mu basore b'abahanga cyane iteka n'iteka cyangwa se isaha ku isaha ni umuntu ushobora kuba yagutsinda ku mupira w'umuterekano Hakizimana Muhajiri atereka umupira hanze ariya umusore Hakizimana Muhajiri ni murumuna wa Haruna Niyonzima Hakizimana Muhajiri ubwo birumvikana ba jihadi n'umwishwa Hakizimana Muhajiri cyo kimwe na ba Haruna ndetse n'aba ba Ramadan niyo nkuru Ramadan Muhajiri mbona uri no kwigaragura hari hasi ushobora kuba Ibrahim uramupira yaradegaje ushobora kuba degaje akadegaje no mu isura Muhajiri aryamye hasi ushobora kuba Ibrahim Kibonge umupira yaradegaje ariya anazamuye akanawugeza mu maso mupira Muhajiri yarakuruye Ibrahim adegaje kugurara kuzamura yakubita ifi Muhajiri mu maso uryamye hasi Fose uri kumusabira ikarita abwira Nyinzingabo Jean Marie Vianney ati nyamara hari gutanga ikarita muto umusifuzi nawe arimo arasobanurira Fose wambwira ati rero ntabwo ari ikosa Muhajiri usohotse hanze ari kumwe n'abaganga bigaragara ko Hakizimana Muhajiri yagize ikibazo niyo mpamvu ari kumwe n'abaganga ba ekipe ya polise Faustin Usengimana waciye muri ekipe ya Rayon Sports ariwe ugiye gushota umupira ashaka bagenzi imbere kugira ngo arebe niba babona ibitego kuri uyu munsi wa munani wa shampiyona igice cya mbere y'umupira w'amaguru hano imbere mu gihugu cy'u Rwanda ekipe ya polise kugeza magingo aya n'ekipe mu mikino irindwi bamaze gukina n'ekipe imaze kubona insinzi ebyiri zonyine urumva ko afite akazi katoroshye nibura mu mikino itanu David Police ifitemo insinzi imwe mu mikino itanu ishize bakinnye usibye umukino batsinzemo ngira ngo ekipe yitwa Gicumbi Football Club n'imikino yose igikomeye wenda Police yakoraga kwabaga ari ukuyinganya mpira muremure Isiak umukino hagati agonagurana na Nduwayo Fareri komunikasiyo ya Nyakagezi ndetse na Idrissa ntiyaba nziza ariko umupira warongera warekipera Idrissa na precipitation umupira arawutakaza
Sadax umupira wakuraho Isiaka arahindukira hariya mu kibuga hagati tera umupira muremure ashakira na Benoson ariko Vidic akuraho neza Mwajiri mu kibuga hagati utitonze ngo yakubita agakoronyonyo ugasigara usobanuza Akram tera umupira muremure Gasongo umupira ni ufatisha neza Papi umupira aroreza no kurengwa n'ikipe ya Musanze ku ruhande rw'iburyo Mwana Patrick Faperu Mazimisa tabanza mo Ikipe ya polisi mutoza Frank Mutal Auna musejiri chizere choko za kubanza mo Ipapi wanyuze mkachipe atandu kanye Mami chane mikipe ya APR Nete uyu papi Aza kuja kubuka wane ugurai Nete yuze nomuri Tanzania Ikipe ya Young Africans sana ko byaje kumuhira garuka no ku Rwanda mu ikipe ya polisi nabwo arabasha gufatisha neza Ibyo David urebye kuje kugeza amagena ku munota 33 igice cya mbere cy'umukino haba Musanze aba na ikipe ya polisi football club ubona ko nta kintu gihambaye cyane wenda barakorosa ibyo wenda nka shot on target umupira afashe umutambiko Hakizimana Mwajiri ashose ndetse nitwa Ben Ochen waje kugerageza uburyo bukomeye bakama kaza gushyira umupira muri nanzi igitutu cyangwa se muri birahendutse ubwo rero uyu munsi Musanze kugeza kakanyi kabiri ku mwanya wa gatatu n'amanota 12 ubwo rero na police nayo ikabikomeje kugenda isunika ireba ko nibura amanota uyu munsi yabona nubwo bisa naho bigoranye cyane kuri uyu munsi David Manke utari utari kwemeranya n'ibyemezo by'umusifuzi nyinzi gabo Jean Marie Vianney kanya batwereka uburyo sote yivumbura temeranya n'ikiriya cyemezo cy'umusifuzi kuba nta karita yatanze nyiri nyine sare tangirana na Gasongo sare warushatse gucenga papi umupira rero rekipera papi kuruhande rw'ibumoso papi na sare papi nyiri nyine sare amukorera ikosa umupira w'umuterekano kapiten Idrissa abwira salamu ati ko umuntu ushaka kudushyira mu bibazo uramupira iyo uteye imbere hakiri kare papi yari yamuhaye kawunga n'ibishyimbo nyirigende sare sinzi n'ibimbaza zitaramuyoboka ariya biba ngomba ko akurura umuntu arajugunya epfiri ya mpira w'umuterekano umupira w'umuterekano yose ikipe ya polisi iterwa na high definition Mwajiri kavura gatangiye kujojoba kuri stade ubwo rene David ateye disopera kura rutanga kura mo kafi ya jari ya Idrissa wanyira kura o Vidic hejuru izamu gatoya Musenga Imana Faustin atera umupira hejuru izamu gatoya gusa imvura yo ni itangiye kuba nyinshi imvura atangiye ari urujojoba ariko imvura itangiye kuba nyinshi usenga imana Faust ugerageje uburyo buhambaye cyane usenga imana Faust bakunze kwita Vidic ugerageje uburyo buhambaye ariko umupira ntiwamukurira ngo ujye mu rushundura imvura ubona ko David ni nyinshi bishobora kuza kugorana ku mpande zombi iki kibuga iyo imvura iguye ku makipe atakimenyereye Musanze kuna ku profit cyo kintu cya home advantage tera umupira muremure mu rugo rwa Maina Usenga Imana Force toza muri kona ka ikipe ya Musanze sungura asaba bakina ugati nyabona ne mugaruka kora ko ibintu byahinduye isura kona giye guterwa na Ibrahim kona yoterwa na Ibrahim Niyonsenga yayiteye Sadax atera umutwe ariko umupira niwufatisha neza urengera ku ruhande rw'iburyo ikipe ya polisi no kurengwa n'ikipe ya polisi zamu bakame maze igihe kiri ko n'umwe mu bakiri bakiri muri iki kibuga nibura amaze gukina sezo ziri hejuru ya 15 muri shampiyona cyo kimwe na Bandori Jean Claude Dori Jean Claude umaze gukina sezo sezo arimo arakina umuzamu ikipe ya Gorilla ino sezo ari gukina sezo ya 18 muri shampiyona sungura rero nawe n'umwe mu
zamu cyangwa se mu bakinnyi bamaze igihe barambye mu kibuga bakame akaba yakinnye mu makipe nka APR mu makipe na Atlako Atlako Sport nayo na Sekafa ikipe ya Atlako rero Sport zo muri Sekafa zakuye hanze birango David ahubwo ni bakano watwaranye na Atlako Sekafa ibiri n'icyenda batuzana batuzana samusi ibyo navuga ko yatwaranye nayo Sekafa ndetse yo Atlako na Rayon Sports rero zo kipe zimaze gutwara Sekafa zikuye hanze yanyuze mu makipe nka Rayon Sports mu makipe nka AS Kigali ubu rero akaba ari umuzamu umaze gufata cyangwa se gufatisha muri rezamu kuko Rwabugiri Omar ndetse na Rihungu nta n'umwe urabasha kumunyeganyeza kuva shampiyona yatangira mu gihe Haburema Gahungu we kubera ikibazo cy'urutugu Nosezo ashobora kuzayimara hanze yose David urebye rero ekipe ya police y'umutoza Frank Mutari na ekipe mu by'ukuri kugeza amajinga ngaya na ekipe twavuga ko igifite byinshi byo gukosora kubera ko ikintu cyitwa insinzi muri iminsi cyarabuze insinzi ebyiri ntekereza ko zidahagije kugeza majinga ngaya ku munsi wa munani wa shampiyona insinzi ebyiri kuri ekipe nka police ntekereza ko n'abayobozi bayo rwose nta kintu wazabwira ekipe rwose ekipe ya Etoile de l'Est na ekipe ya Rutsiro ku munota 39 bo biracyari ubusa ku busa ubwo na Musanze na police nabo biracyari ubusa ku busa uwo mukinnyi wa police nimero 19 ngira ngo ni Dan urimo wigaragura hariya umukinnyi wa police yigaragura berekana hari neza isi akabavuga ati ishobora kuba wakore uyu mukinnyi wa police amakosa onezimarika berekana inkokora avuga ko isi agashobora kuba ateye dani usengimana inkokora usengimana wari ukiryamye hasi umupira barimo bagundagurana arangije nibyo isi yaka mu guproteja umupira yatambitse ukuboko ariko ni protection umupira w'amaguru munini jeu de contact n'umupira n'umukino w'abantu bakoranaho ruriho shatera umupira muremure muhajiri zidane acomeka agapira acomekera papi na sadax na papi aruproteja yari ashaka kumukora ariko sadax akoresha ubwenge agapira arakareka yasongotera umupira muremure kibonge kina na usengimana fitish isiyaka mu kibuga ati atera umupira acomekera nyirinyine sarekora rwose ariko umupira uba muremure byasabwa ko yari kumuhaka na mutegera muto kugira ngo abashe kuwushyikira no kurengwa n'ikipe ya polisi ku ruhande rw'iburyo inota yo twinjira mu minota itanu ya nyuma y'igice cya mbere mu minota itanu haza abari buze kubamo impinduka kugeza ubu ngubu amakipe yombi nta kipe n'imwe irabasha kurunguka mu izamu ry'indi Mutara murebye mu by'ukuri uburyo Musanze Football Club ihagaze kugeza aka kanya ni ekipe yagerageje kwinjiza ibitego kugera kuri ijuru na mu by'ukuri Musanze yinjije ifite ibitego bigera ku icyenda ariko nanone David yinjijwe ibitego icyenda urumva ko Musanze nibura ku mukino baba bafite igitego nibura ku mukino ekipe ya Musanze ifite igitego igitego nibura n'ibice igitego kimwe n'ibice nk'icumi cyangwa se cumi na bitanu gusa ni ekipe nyine nayo ishobora kuba wakwinjiza igitego ni ekipe twagiye tubona cyane cyane defense yabo igongana ariko uko bwije n'uko bukeye umutoza Frank Auna Onya ukomoka mu gihugu cya Kenya yagiye akosora ayo makosa agiye agaragara kuri ndwa ekipe ya Musanze Football Club bakwereka Twizeyimana Onesme umusore aciye no muri ekipe ya Musanze Football Club usajya aca no mu yandi makipe atandukanye ari imbere mu gihugu amakipe arimo nka APR amakipe arimo nka AS Kigali amakipe arimo Mukura yo namwe makipe uwitwa Twizeyimana Onesme agiye anyuranyuramo akaba arasubiye rero muri ekipe ya police avuye muri aka karere ka Musanze avuye muri ekipe ya Musanze Football Club David Daniel Usengimana kina na Valeri Idrissa akoze kontrole afunga inzoka umupira uca munsi y'ikirenge muhajiri rero kubisa gatoronate Sadax
umupira w'umukuraho Sadak sarazamuka Zidane ikosa akoze atake derere tanamukandagira umusifuzi Nyenzigabo Jean-Marie Benitamere ikarita ikarita y'umuhondo yawe Simana Eric Zidane ikosa kure kuri Nyandwi Sadak Sadamu kuri kontrafe y'umupira yambuye Muhajiri arazamuka araxerera ari yangaje agiye kurenga mu rugo abanyacyurwamo kabiri atake derere atamukandagira Semana Eric Zidane atanambwe Eric ikarita y'umuntu ikarita mbere y'umuhondo muri uno mukino pira muremure hanze Ibrahim aryama hasi bamwe bari bikanze bazi ko ari penalty umupira wotewe na Gasongo Ibrahim wariya Asatera umupira kubise gari nshi hariya ariko umupira ntiwamukundira kujya ku kirenge neza nibyo Davide uyu musore uko wace no muri equipe Etincelles Ibrahim akunze kwita Tibonke wudu tuta ku mutwe uri mu minsi yashize yari yarashyizeho katentire ariko aravuga ati ibi bintu simbishoboye mu mbiswe ashyiraho ikintu cyitwa udututa Ibrahim umusore wace no muri equipe ya Etincelles ariko uyu musore akaba ari muri equipe ya Musanze Football Club uwitwa Rutanga Eric anaga umupira ashaka abagenze kugira ngo arebe ko babona igitego arebe ko babona igitego ekipi ya Musanze ugiye kureba mu mikino igera kuri 5 ishize Musanze yatsinzemo imikino ibiri banganya umukino imikino igera kuri 2 hanyuma rero Musanze inatsindwa umukino umwe muri uwo mukino 5 umukino Musanze yatsinzwe n'umukino bakinaga muri ekipi ya Kiyovu Sport kuri stade Amahoro hariya mu mujyi wa Kigali sadatsigira mu bihari acenga abantu batatu abanyamusanze hano bakoma amashyi Nyandwi Sadamu Sadatsi hariya yigira Gawuco acenga abakinnyi batatu hariya Chenga bakinnyi batatu hariya Sadatsi kubita pireri imwe ebyiri tisha afrenta papi hariya musore arwara isereri abura umuntu hariya abona ibicezikezi mu maso Sadatsi cometsa agapira hanyuma hariya uyu akaba ari umutoza wongera imbaraga Corneille w'ikipe ya polisi wawe ikaretse umuhondo mu kanya bwati Corneille rero umutoza wongera imbaraga mu ikipe ya polisi akaba ahawe ikaretse y'umuhondo kubera gushaka kwivangira mu miyoborere y'abasifuzi Kanza Eric wari uprofise ku burangare bwa defense y'ikipe ya polisi akubise laketi n'ukuguru kw'imoso umupira utujya hanze Davide bashyiraho umunota umwe w'inyongera bakwereka abafana batandukanye baje kwihera ijisho harimo abayobozi bagiye batandukanye Davide harimo nka gitifu nk'uko wenda abaturage akunze kwiba cyangwa se executive w'umurenge wa Mozanga yaje kwikurikirana mu mukino gatanu kuri gatanu ndetse n'abandi bagize aho bahuriye na kare kamusa cyane cyane mu miyobere nabo baje kugenda bakurikirana uyu mukino gatanu kuri gatanu David cyane ku mupira muremure Gasongo wabaye minisita wa defense kuri uno munsi awukuraho Papi Ones Idrissa Zidane mu kibuga hagati akina na Dani Usengimana Dani Nyakagezi Zidane umupira arawutakaza Nyirinkindi Sare umusifuzi Nyenzigabo Jean-Marie Vianney wa mwifirimbi amakipe yombi ayohereza mu rwambariro mu kiruhuko cy'iminota 15 abatoza bombi yaba una ndetse na Frank Nuttall bagiye kuganiriza abasore bombi kugira ngo bagire ibyo baza guhindura mu gice cya kabiri minota 45 Frank Nuttall ugiye mu rwambariro atari kuva uburyo minota 45 ya mbere irangiye na gitego arabona hanyuma rero reka natwe dufate akaruhuko ariko tunabibutsa ko umukino uri kubera ingoma kugeza ubu ngubu uri guhuza ikipe ya Etoile de l'Est ndetse n'ikipe ya Rutsiro kugeza ubu ngubu nabo bageze ku munota wa 45 Rutsiro tayari yamaze kubona igitego kimwe cyayo reka dufate akaruhuko tuturaza kugaruka dukomezanya n'iminota 45 cya kabiri cyane Magic Sports TV umukino w'umunsi wa munani wa Primus National League umukino ukorera kuri Stade Ubworoherane ekipe ya Musanze yakiriye ekipe ya Polisi
Kaze nanone kuri Magic Sport TV aho tujye gukomezanya n'igice cya kabiri cy'umukino uri guhuza ikipe ya Musanze ndetse n'ikipe ya Police. Ikirere cyo ubona ko cyanutse ndetse ubona ko kinabuditse imvura. Igice cya mbere cyarangiye rero ari ubusa ku busa hagati y'impande zombi. Ese iminota 45 y'igice cya kabiri iraza. Kuba ihatiki asebona cyane yanjye cyane batandukanye rero yaba abayobozi ba police ndetse na president equipe ya Musanze tuyishime Placide Eke Trump Eke wa FIFA cyangwa se umwitse Katumbe n'amazina yose abanyamusanze bamuhimbye Drissa ndi ku kazi kapiteni equipe ya Musanze umwe mu bakinnyi navuga ko iyo bari mu kibuga wagira ngo afite imigabane muri equipe nyakageza atera umupira muremure Musa Omara ukuraho nyiri nyindi sare Zidane arekipera umupira Dani Usengman kina gapira rimwe na Muhajiri high definition Muhajiri aragucenga aho ngaho nureba nabi kino pira muremure anisetsa ukuraho Rutanga Eric Kanza pira ukuraho garuka kwa Valeri Dani Usengman John Tiano Pramre na Zidane akina rimwe Dani Usengimana agaruka mu kibuga hagati
Tere exterieri yashagukina na Simona Patrick papere ku mpira wa mane mane no kurengwa n'ikipe ya Musanze ku rwandi rw'iburyo Bondi David birani ibintu bikunze gukorwa n'abasore barimo bitwa bane margin yo rara ku mgana w'uburayi ari kwitwa Danashaka ashatse gutera umupira ari kwiturenga gusa ugiye kureba Musanze FC Police na makipe akwiriye gushyiramo imbaraga zose zishoboka kugira ngo bize kwafasha kwitwara neza muri kice cya kabiri cy'umukino umukino ugeze ku munota 46 gusa ekipe ya Musanze Football Club rebutwa nyini nyisare barimo bari tuto mavuga batese sare byagenze bite arafata umupira werekuza police wakiri yace nk'umuntu ari yacoboka gapira kwagira mana pacifique wongera akora servira ku ekipe ya Musanze ku mupira Twizerman Onesime aracomotse ku gapira wakiri yaramucomekeye Twizerman Onesime akozaho amenyo ya Godio Pacifique araryama agapira atakoreza muri kona kona muri ekipe ya polisi muri icyo cya kabiri mu by'ukuri akazi gakomeye cyane gakozwe na Kizimana Muhajiri inyuma y'uko yari ibyo umugono muto w'abasore ba ekipe ya Musanze Football Club kona bayiteye Gasomo opera ukura kwa maso kwa Rutanga Eric akina na Tane Hussein mara tangirira inyuma Rutanga opera rora murengana mukanya Kizerimana Onesime warukoza kazi gakomeye ariko pasifika mu bere bamba akanza Eric warukinye neza ariko gapira aracomekeye kuri Ibrahim Rutanga Eric akora hoza tena umupira muremure Ruri Hosh umwe mu bakinnyi navuga ko bashya mu ikipe ya Musanze ndetse banifatiye runini muri no misi muri Axe nyiri nyini sare ubona ko bitaramukundira neza Sadax Segmana Force Fitich Isiaka Rutanga akora umupira ubona kuri mu kirere Diko kazi Idrissa chomeka gapira kwa nyiri sare ku ruhande rw'imoso sare aragucengariya sare agaruka inyuma akina na nyakagezi umupira yarakinnye muhajira wamukuraho aramucengara muhajira chomeka gapira ashaka gukina na Twizerimana Onesime Sadax umupira na ufunga neza Onesime ku ruhande rw'imoso Simona Patrick papatera centre Idris opera usha atasiyo muhajira ngara nureba nabi aragusoza opera nyakageze taurenza muhajiri wa uryamyasi abate nyamara ingini penalty ariko yizigabo Jean Marie Vianne babona kintu cyabaye nibyo David umupira bari bacomekeye neza uwitwa Kizimana muhajiri mu gushaka kwinjira mu gabo mu witwa Ruri Hosh eriti umugabo ukomoka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aramuzibira uyu ni merenye ariko baravuga bati nta penalty yabayo bisa nkaho ari diving yabayo ku ruhande rwitwa Kizimana Muhajiri umutoza Frank Ntutari bamukwereka avuga ati ni ibiki mudukoreye nawe ntabwo yumva impamvu badawe penalty muri minota avuga ati nyamara Muhajiri yakabaye irari penalty n'abasifuzi abasifuzi angana bo ubona ko byanze umutoza Frank Ntutari bavuga bati nyaboneka gabanya kwijujuta Hakizimana Maje rero wari wifuza ngo yuko batanga penalty ariko umusifuzi aravuga ati nta penalty yabayo baravuga ati nta penalty yabayo David Chibango umupira awurenguye nyirinyini saro pira urangira arawurenza muhajiri uryamye hasi washaka ko gufeta cyangwa se kujisha umusifuzi kugira ngo areke yabone umupira w'umuterekano turiye kongera kurengurwa n'ikipe ya polisi ku ruhande rw'iburyo turatsinze John Kechi Bonge ndi ku kazi Idris umupira aho kuyeho atawurenza ni kona ya kabiri ikipe ya polisi muri icyo cya kabiri ijya guterwa na Simona Patrick Papi tongorero ba Dominique bombi bakaba ari barishyushya yaba shuti Savio Dominique kapiteni ikipe ya polisi ndetse na Antoine Dominique batatu barishyushya Pacifica saba bakimwe guhagarara neza kuri no kona Simona Patrick Papi agiye gutera
Nyinzingabo Jamani Vera Musifuza Saba Sadak Sinetina Daniel Usengimana Kwitonda Tera Saite Chambere kumla chambere kutano kwa leta na suwana Patrick Papi ya fansa kwa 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 nami wala zamu kumpileta kwa za umutwe chiteko chambere cha polisi Musanze Ubusa David wana kwa arama kwa sa kumijanya na marikaja mnyukuri itaba inzea kwa nguwa basa defansa wa ekipi ya Musanze football club dani aba chomo kanyabavamo omopira utereka kumutwe nyangu Sadamu numusore wanze kujamuri dueri ariko mutara mumpira bamurusha ikintu cyitwa kujya mu kirere umupira Rodani awutereka ku mutwe uta ujya mu rushundura umupira mwiza uwitwa Siomana Patrick bakunze kwita Papi akaraza ariko Usengimana Daniel yigeza guca muri equipe ya APR Football Club uyu mugabo ahita tereka umupira mu rushundura equipe ya Police ibonye igitego mu byukuri navuga ko kije gikene kubera ko no mukanya gato ari awushije uburyo muhajiri yashaka penalty ariko umusirabo bati bari wigushije ubwo ari Musanze nokuza kureba niba ishobora ko yakwishyura David tuributsa abantu ko sezo ishize muri champion na Musanze nabwo yigeze itsinda Police dore ko imikino yombi equipe ya Police yari yabatsinze ubwo rero sinzi niba Musanze iraza kwinyara mu isunzu mu minota isigaye umukino gusa rimwe mu mahame wenda abasportif twakabe tugenda nuko nyine tubanga umupira amaguru burya iyo utararangira David yari gishoboka Mupira Dani Usengimana abroche jari ya numutwe Idrisa Waliwaza mutareko asanga tandi ili hasi Arudefi ya gato ya uturochira Ngezamu Chipe Yumuteka nwa wanu nibinu Yoboru mchino Onezi machenga kasobara kwa rangu mwasatera kapira Isiaka okoro haramwe boxer ya shoro kukona na wicha mwasa shoro kuchunga na mwasanga utanjishe penalti Dani Usengimana china na Papi Hanze izamu Papi Warutungu ya umuzamu Tuwajirimana pasifike Kupila teo ya nderahasi kumjata rikono wa mkundu charu Wane lukuza mkato ya chane Musanzi gomba kwito na David ya kuberako urebye bari gukora amakosa adakenewe bijyanye no kwihera umupira ariko ubona ko ekipe ya Musanze Football Club ntabwo imeze na Police yagerageje gukora impinduka cyane cyane urebye umutoza Frank Mutari ari kugenda yandika areba ibyo abakinnyi bagomba gukosora muri minota umutoza Frank Mutari akosora avuga ati basore banjye ari byinshi mugomba gukosora muri minota Police ubona ko muri iki gice cya kabiri cy'umukino iri imbere ekipe ya Musanze Football Club Polisi akaba ariyo igiye kurengura umupira nimero eshanu ekipe ya Polisi muhagera kubita gakuronyonyo muri ku ruhande hariya ariko gasonga umupira wokura gundagurana na Kizerimana Onesime Mugabo Jean Marie Vianney ava kuri Onesime yakoze ikosa kuri gasongo wari wiyamini hariya atamucenga agaruka muri box ariko hariya bese bakwitonda kuko ushobora kuvuka muri box ugasanga ukoze machapo hariya Onesime na Gasongo bakinanaga mwaka ushize imikino Onesime yari mu kipe ya Musanze ikipe ya Musanze kugeza ubu ngubu ubona ko byanze umupira barimo barawirukanga inyuma buri kanya Sadax kirana Ibrahim Ibrahim wate umupira muremure ariko Akram arawurenza no kurengwa n'ikipe ya Musanze ku ruhande rw'iburyo Nyandwi Sadam Ben Osen Isiaka Sera mpira muremure ashaka Ibrahim wirukanka yakserera Semana Fosse mpira araurenza Ibrahim Tanye kawaje mu giba tanye kumushira mutu ndongera ati we kanguka wowe yakuze ndyane Musanze Idrisa tena Isiaka tera gapira Uwayo farera ukuraho Siaka rekipera mpira kwa Idris Ruri Hosh Eti ya tera mpira muremure Erike Kanza Hotefi yariko Ukuraho Rutanga ukuraho Fridi cha tera mpira muremure
Mwachiri koze kontrolere mupira na mukundi retse nakora ikosa. Izingabo jamai bena Nagatuza Idrisa atenderese usiye na muhajira mukore ikosa ryo kumusunika mupira mu terekano mu kibuga hagati. Zimana muhajira ubona ko afite inyota. Idrisa yawuteye gasongwa devye mupira n'umutwe ariko urukira amako muzamusungura. Suna utera fuba kontra take pe ya polisi mu kibuga hagati. Papi papa chenga umwe babiri. Papi yaterura agapira pasi umurambo arashironera ati amazi kwa Dani ariko Dani umupira kufunga birangura murengana no kurengwa n'ikipe ya Musanze kurangwa umoso. Ikipe ya polisi wana ko ya WC kumikirira ikipe ya Musanze netsewe irana idomina ngo ni polisi nabwo kiri gukina ipira rwana hano ngo bari barakina ipira je direct ndetse ikaba na nziza mu matransio offensive yayo. Chibonge Zidane akina kano kamwari ya Idrissa urekipera terura mupira Musa Omara ukuraho uriho sheretse akina na Nyakagezi terura mupira muremure Nyakagezi John ukuraho nyiri nyiri sare chome kapira akina na Ben Osen Isiak Isiak ahenukira akina ku ruhande rw'uburyo kwa Sadax chome kagapira kira na Eric Kanza Ibrahimo John umupira ukuraho Idrissa urekipera kira na Nyakageza terura agapira zunza Kanza rodefi akurani rw'iburyo kwa Ibrahimo Ibrahimo na Papi sibuza bakwariya habayemo ikosa Papa umbwira ati jewe namuhaye imirire na mahe kawunga n'ibishyimbo Mujie Fiki amubwira ati mwe mutuze rera ni ikosa. Simo mana Patrick akunze kwita Papi basunikanye baravuga bati byukuri akoze amakosa usabe nabyumva Papi nabyumva yumvaga ko mu byukuri ari kwari ukwiproteja mu byukuri cyangwa se we yatamiye nyine nk'uko mugenzi wacu David yagendaga abikomoza ku fra equipe ya Musanze Football Club. Bakame Nashime Eric bakunze kwita Bakame abwira abagenzi ati nyamuneka muje kurukuta neza mutaza kunshira mu kangara tete. Hakizimana Majiri ndetse na Papi n'umusifuzi umusaye yereka Hakizimana Majiri ndetse na Semana Patrick bakunze kwita Papi aho bari bagomba guhagarara. Nyandwi Saddam rero umusore rwose wariye mu kare ka Rusizi yahite Ibrahimo sungura umupira aho kubita ibipfunsi urarenga no kurengwa n'ikipe ya Musanze umupira Ibrahimu yarakaraze sungura arasohoka arawuboxa mbere ujya kurengurwa n'ikipe ya Musanze ku ruhande rw'ibumoso. Bakame ubona ko yakaniye shaka amanota yo kuri uno munsi avuga ati byanze kunze dukumbuye akamesaje ka prime mpira w'umuterekano Ibrahimu hariya yarazunjije akantu Bakame arasoka au kurori abasore nka bagasongo ndetse n'aba uri hosho ramaze kugera muri box. Sungura akora akazi gakomeye Davide mu buryo bugaragara iko na ko police isa nao aisa nao mu byukuri yasubiye imbere cyangwa se iri imbere mu marata mu bijyanye no kwiyara umupira ujyanje na ekipi ya Musanze Football Club. Birasaba rero umutoza Frank Auna Onyango kuruhande rw'imoso kontra atake nyiri nyiri sare yarakatse agaruka inyuma nyiri sare na Musa Omar kona ekipe ya Musanze kona ekipe ya Musanze uno musore Sulimana Klema Klema mbona utagura kwinjira mu shuga mukanya Musa Omar wote nyamara ntabwo ari kona umupira wangu bisogaruka kwa nyiri nyiri sare nyiri nyiri sare umufrensi hari yaranjara umushota Musa Omari avuga ko umupira wamukojejeho yeye nisaba ati talk away ibi ni ugusunza maneno kona ekipe ya Musanze sare tera agapira kagufiya Dani Usengimana ukurana no kurengwa n'ekipe ya Musanze ku ruhande rw'ibumoso Idrissa
Kwa kwa Dani Araguchenga Onesme na ruriho share acomeka gapira Sadax akina na Nyakagezi Nyakageza amutera Robe hari ya chip mukorera ikosa mu cyubwa gatino opera mu terekano Nitegeka Idris kore amakosa hari ya umusidara avuga ati nyaboneka mutuze umusizo hagati mu kibuga ati nyaboneka mutuze akwereka twizera imana Onesme wache muri ekipe ya Musanze Football Club igitego kiracyari kimwe cya ekipe ya Police Football Club kusabwa ekipe ya Musanze FC igitego cyatsinzwe na Usenga Imana da nyuma yuko abasore ba ekipe ya Musanze Papia Tekona hanyuma marikaje mbi iza kutuma uwitwa Dani abacomoka mu ahita basekura igitego cy'umutwe navuga ko David kuza kukishura bishobora kuza kugorana kuranirwa ekipe ya Musanze itari kubonana mu by'ukuri abura ekipe idafite hagati hari kuvibra cyangwa se arimo gukora abatazamu nabona umupira Onesme twagira mu Pacific yongera kurokora ekipe ya Musanze shot iretewe na Twizerimana Onesme Pacific ari tunatuna mu kirere akozaho ikiganza umupira wereza muri gona kazi kari yakoze na Twizerimana Onesme rute shot afineza muri Ronaldo Pacific akoze ibitwe ino cyopira toshira muri kona Nibyo David turimo kuvuga ekipe ya Musanze isabwa kongera imbaraga cyane cyane hagati mu kibuga uri kubona ko Police yatangiye kugenda yogoga irimo irakintu ko yishakiye Musanze garaisa mu by'ukuri gushyiramo izindi mbaraga zo kurwego rwo hejuru bitari byo ngibyo bishobora kuza kuba ibibazo bikomeye cyane kwa nimba umutoza Frank Auna Onyanga kimwe ekipe ya Police bakwereka nyuma Musanze akaba giye gukora remplacement zigera kuri eshatu remplacement eshatu kibonke Niyo senga Ibrahim akunze kwita kibonke akaba sohotse mu kibuga akaba rero yinjiye oyo muvandimwe mu byangabo David musore wa umwa musore rwose ukanyaza ufite itako wa ekipe ya Musanze musore hano mu byangabo ndetse na Habineza Isiak umusore hano mu benshi kabisa kwizera Jean-Luc ngo nandi kumana Fabrice kona ko nahise yinjiye musore nawo mu byangabo musore bose banya Musanze ndi kumana Fabio Ugerero n'inyini sare nawe bona arimo arasohoka bo bakiri batatu bari basigaye usigaye hanze ubwo ni Crema sore Crema nawe shimi mana Crema kawe njya simbuye n'inyini sare sizira prosome shotor tuzi fasha mutoza una pasifike mu pero kuraho yinjiga mu shamari bena bakaba mikosa bakore kuri pasifike pero mu terekano Nautse vuba kwa Gasongo. Shobe ku mupira ku ruhande rw'iburyo. Kwizera Jean-Luc icumi cya gapira ku mupira. Umubana muremure urenga no kurengurwa n'ikipe. Yakoze kwa ndumoso Akram. Cyera gapira karekare. Nautse via Onesme gwa ku mucyo gati Idrissa kina inde na Nyakagezi Idrissa kora kontrole Terror Mopira, Saka Ben Osen, Fabio Wizeguru Kamopira Rota Kaza, Rapia Okurante, Mopira Kurarenga, Nokura Mwanikepe, Yamusanze Kona Gurjo, Yamusanze, Nokurimira Chinishaka Kushiri, Yitego Atin, Gachumachira Fabio, Fitisha Okuraho, Papi Adevega Pirakwa, Onesme na Gasongo. Yinziga bo jamari mvye na kwa baye mikosa lazima rukubise chomo gasongo asiga amurashe nze officer yinziga bo jamari vene musivuze umukino rwa kurikiye wayamutse imbona mukubisa gacobo hariya gasongo atamura ha mupira mu terekano gasongo wanakoya goye no kuza gufata twizere mana onezime akurama iteye gasongo arakuyeho nabe Nyakagezi mupira awakoraho tanuse kumatera santire gasongo ngira kugaruka mu cyatsi kwa Fabio Crema mupira muremure rika rwo unagurana na Musa Omar mupira Edrisani awufatisha neza ekipe ya Police ubona ko yote yari amaze kumenyera kino kibuga mwakiri Zidane Crema muri recuperation Idrissa yizengurukaho tora agapira ashaka gukina na Rick ari ku mupira niyo ufatisha neza Muhajiri ucenga agaruka inyuma akina na Daniel Usengimana na Nyerera Nyakagezi
Kanza Eric. Kanza Eric na Chibonge. Opera. No kurengurwa. Nikipe ya polisi nzinga bosha marifera sako ariko sa kanza kozo ya kore kore John nike chiponge kazuba wana kono noka agarute mchonje kutamurura kama kitumunda kasusuru oya kekata ha na akajiris David waka susuru kuhoni na akamu jitondo ekipe lero ya Musanze ya kozi mindu kuona koni ura hari gitangiye kwiyongera mo kubijanye nimbaraga z'umuri cyangwa se ibijyanye n'uburyo wenda umukino uri kugenda bakwereka umutoza Frank Ntare ekipa police wifashe mu mifuka anga ekipe ya Musanze ikoze ramplace mabonaga yuko hagati mu kibuga bitayemeze neza abarimo ba Sale mu by'ukuri nawe David navuga ko ntabwo yakinnye umupira umeze neza ukurikije wenda n'uburyo yagiye akina mu mikino ushize ni Sale wabonaga yuko akeneye mu by'ukuri gusimbuzwa akajyamo izindi mbaraga akorana rwa ekipe ya Musanze Football Club y'umutoza Frank Ona Onyango ukomoka mu gihugu cya Kenya ubwo wenda turaza kureba ese izi ramplace meshatse ekipe ya Musanze maze gukora ziraza kubyara iki uko biri kose nyine umutoza aba yagize amahitamo akora kugira ngo arebe niba yabona umusaruro umusore ekipe ya polisi uryamye hasi David Gasongo ashobora kuba yakoze amakosa ubona ko bakiri bari kumwereka ati nyamara hari habayemo ikosa mu gihe ni papi Nzingabo Jean Marie Vianney avuga ko nakosa ryaba kumupira ro kurengurwa Gasongo hariya ya mufense ntabwo yageza mukoraho hanyuma karere kangoma Jean Marie Vianney musimuzi nyuma kubitekerezwa kahise atanga kufura kwa ekipe ya polisi kufura iri hafi neza no rwa rwamena muri metero makumyabiri nimwe uvuye neza kuri box uvuye ku izambu rya pacifique metero makumyabiri nimwe muhajiri kona ekipe ya polisi kona ekipe ya polisi Oni jabo terkwa na Muhajiri Hachiziman high definition Onesime akatengera muri boxi Tansora kafia jere baye defense equipe ya Musanze bitwara moneza Muhajiri agaruka mu cyo gatsi Muhajiri bana ko ufite work rate iri hejuru urumura akora akazi gakomeye kuri ngo equipe ya polisi pera no kurengwa ngo equipe ya Musanze nibyo David ubona ko ibinanga rwose bisa naho bihinduye isura ekipe ya Rutsiro yamaze guterekamo igitego Etoile d'Olesse mu by'ukuri navuga ko kamaradi ibintu bitoroshye ariya mu karere ka Ngoma igitego rwose cya Rutsiro ekipe itozwa na Bisengimana Juste bakunze kwita Di Matteo Igitego ekipe ya Etoile d'Olesse itsinze kuko witwa Bugingo Jean Pierre wa Etoile d'Olesse niwe witsinze igitego ese Di Matteo yaba aribuze kubona amanota yuno musi reka defi umupira ariko muzamu sungura ufata Etoile d'Olesse ubona ko arimo aranaseka avuga ati we kwizera Jean ariko uri gukora ibiki wakwitonze ari kugenda amwenyura uraba tayari sungura we yagura yatangiye gutegereza avuga ati agapurime gashobora kuza kuboneka hanze y'izamu Muhajiri wari ugerageje gutsungura Pacific muri ya mashoti ye ya kure aterera kure ariko umupira niyo awufatisha neza uca ruhande rw'izamu gatoya bimwe cyangwa se zimwe muri karitsiye za Muhajiri ni uko iyo umuhaye icyuho ahantu nk'ahanga akabasha kubura amaso akabona izamu akurekurira bombera cyangwa se misire Idriso atanye gutakaza imipira Papi atera agapira ashaka gukina na Dana ariko Pacifica arafata atawe udegaja vuba akina na Eric Kanza aranyerera hariya Chibonga Sigara aryamye hasi Kanza umupira niwe ufatisha opera Zidane atahitamo kurenza John ukiryamye hasi ashobora kuba Kanza yamusigiye akantu mu maso Kanza na Chibonga barimo yamukoze mu maso nibyo
yamukoze mu maso baganga b'ikipe ya polisi bato bajya kumwitaho nako rero twinjira minota 20 y'umukino abanyamusanze bo baparitse amagare bose ubona ko banayahagaze bagwatise ikipe yacu bimeze bite muraza kwishyura ryari muraturaza neza abanyamusanze bari bakane bavuga ati ikipe yabashinzwe umutekano tugomba kuza kwiraza naba ariko kugeza ubu ngubu mu gihe turi ku minota 71 ntabwo birabakundira turimo kurengura ikipe ya Musanze ku ruhande rw'iburyo Sadax kina na Gasongo Krema mu kibuga hagati Idirisa atera umupira rimwe umupira mu kirere Fosa ukuraho Nyandwi Saddam Krema Krema umupira arawutakaza ariko kwa Saddam ukora kontrole cyome gapira kwa Osen Fabio penetrasiyo ya Fabio defense bakora gatoya umuzamu bakamufata utamugoye nibyo David ekipe ya Musanze igerageje gukora kombinezo nziza cyane umupira uvuye kwa Saddam aho comekera Fabio nawe arirukanka mu gushaka guhindura umupira ashaka bagenzi be imbere mu rugo rw'amayina rwa ekipe ya polisi ariko witwa bakama itago kafata umupira mwiza cyane iminota 18 nibura kugira ngo iminota 90 umukino angaha irangire kuri stade ubworanye y'akarere ka Musanze ibyo kuri kibuga kimeze neza urabona ko ikibuga kimeze neza gusa kugeza aka kanya David ekipe ya polisi amaze kubona amanota atatu yayo nubwo yenda gisigaye iminota tugomba kurese ninde uraza gucyura atatu ese barayagabana aburya iminota nyine cyangwa se igihe kiraza kutubwira bakwereka umusore Musa Omar akaba aryamye hasi umutoza ekipe ya Musanze Frank Auna Onyango avuga ati nyamara ntabwo ryari kosa kugeza ubu ngubu kuri live score ekipe ya polisi ikaba yicaye ku mwanya wa gatatu n'amanota 13 ibitego 8 bamaze kwinjiza bigizwe bitanu ubwo basigaye ibitego bitatu tugendeye kuri live score cyangwa se aho umukino ugeze mu gihe ekipe ya Musanze kugeza ubu ngubu aho umukino ugeze ku minota 73 Musanze iri ku mwanya wa gatatu na minota 11 nta gitego na kimwe izigamye iyo niyo live score kugeza ubu ngubu mujye rero Rutsiro yabonye amanota yayo igitego cyayo kimwe kugeza ubu kuri live score iteye amanota ya 6 mwanya wa 12 Etoile de l'Est na ifite 6 ku mwanya wa 14 iyo ni imikino ibiri y'umunsi w'umunani irimo iraba muri aka kanya tugende rero kuri table cyangwa se ku rutonde rw'agateganyo live kwa makipe ahagaze mwagira comekera Onesime Gasongo aprotesha umupira arapasi arasohoka arawufata neza Pacifique umuzamu watangiye atagirirwa icyizere n'umutoza Una ariko kugeza ubu ngubu urabona ko umutoza yamugira icyizere Nyandwi Saddam umupira muremure ashaka gukina na Kwizera Jean Luc Kanza yinjira muri box yariya umupira kimwe cyo kuri kona ekipe ya Musanze kona ekipe ya Musanze David Musanze igiye no gukora remplacement ya zindi ebyiri dushima umugenzi Jean Habyarimana Eugene akaba binjiye mu kibuga nitegeka Idrissa kapitene akabasohotse uwitwa dushima umugenzi Jean nimero 24 akaba yinjiye hanyuma rero Habyarimana Eugene nawe akaba yinjiye mu kibuga sote na Misa Dam akaba yinjiye Habyarimana Eugene uyu ngwana naciye mu batenje imyaka kanza yawuteye kona defense ya polisi bayikuraho yakageza kera na Krema mu kibuga hagati Krema umupira arawutakaza kontra atake kepe ya polisi ariko Zidane umupira kuwufatisha ntibyamukundira bahita bakina n'umuzamu Pacifique kina komunikasiyo itari nziza ya Jeannette n'umuzamu Pacifique umupira urarenga se i Musanze bimeze bite ko mubona polisi yatangiye kuyidomina ku kibuga cyayo polisi ubona ko yadominiye Musanze ndetse yanerushije kumetiriza kino kibuga yewe yadabuse ku mukino wayo ndetse iranawurusha akura amatera santire ku mupira mubi tereka imbere za muri rya Pacifique
Nibyo David twajyana tuvuga uko gusimbuza kuranirwa ekipe ya Musanze Football Club gushobora kuza wenda kugira icyo kuyifasha uwitwa Eugene nibyo twajyana tuvuga ko ari umwe masore burya bagiye mu gihugu cya Mexique za 2011 mu gikombe cy'isi cyaberagayo icyo gihe murabyuka ko ekipe y'igihugu rwanda amavubu yabakenye imyaka 17 ngatozwa n'umugabo w'umufaransa witwa Richard Tardy icyo gihe murabyibuka ko u Rwanda rwari kumwe n'amakipe nk'ubwongereza Mexique ndetse na ekipe y'igihugu ya Uruguay ubwo rero nibyo twajyana tubakuriye umusore Habyarimana Eugene winje mu kanya mu kibuga Hussein waramwerageza gucenga ariko umupira w'umukuraho azana ko ariko sopira mu terekano Hussein warucenza ashaka gupenetra ariko umupira bayatse ba umukuraho Maurice igiye gukora remplacement uwitwa rero Nshuti Dominico Savi akaba yinjiye mu kibuga hanyuma rero twizere imana Onesima akaba asohotse mu kibuga Izere mana Onesima agerageje gukora ibishoboka byose kugira ngo ashakishize polisi igitego ubwo rero mutoza nutaraka wakoze izimpinduka kugira rero niba yakongera umubare w'ibitego David Vidic tera umupira muremure Loro Sheritien Savio Jomukia mukanya simbuye rero umupira inziga mu jambo rifana bakwa bamikosa Fabio kore kuri Zidane ikibuga hagati Fabio musimuza muza kwa wae mogu sunika na kure ili aksio Mwajiri ujia kutere mpira mutere kano Mutoza Musa wakuchini mpira upasa ya kase nguru chije Kirema ukuro kuro kwa mchimu kati kwa Fabio Fabio achome kwa mpira kura niku mpira kwa Habyarimana Achome kwa mpira chila na Ben Osen Osen Fabio kuze kontrole biranga mukorera ikosa fiti chakore kosa kuri Jarik mpira w'umuterekano navuga ko uri nko muri metero nka 20 n'eshanu uvuye ku izamu rya Bakame mpira Fabio rana ne ukontrola Jarik yakoze kontrole fiti chakore tsakre deriel aita murambika hasi sibuze nyizinga mo Jean Marie Vianney tatanga kufra kufra bona yakageze yibanze ari ugiye kukazengurutsa yakageze wakaze kurura umupira Jean Marie Vianney saba urukuta rwe kepe ya posa bwati muhagarare neza nayo byo kuzamura amaboko yakageze atere ijisho mu izamu yakageze tera umupira ku rukuta rukura Sasa bajya mu bicu kufra ateye kubatana ngo rumunane no gutara ukuramo upira bugarukira nyakageza leta ko banya kubita raketi yariya upira sugura ngo amenyano nyusuru cha mushudura musanze kimwe police kimwe musanze kimwe ekipe ya police gitego kimwe David kuri stade ubworo ya nanga ya kare ka musanze amakosa kome cyane yabakinyi ba ekipe ya police nyakagezi akabatsinze igitego nyuma y'uko Musanze aribonye kufura David nyakageze arayitera ekipe ya polisi ikuramo hanyuma umupira urongera ugarukira nyakagezi ashota umupira ukomeye cyane avuga ati banyamusanze ndabapepeye nyakageze avuga ati dukora ibishoboka byose kugira ngo twitwe neza bakame ntabwo abyumva bakame rwose ntabwo abyumva David ku minota 70 rero ni 9 yakageza kwa ko bisaba ubwenge kontra attack acaba kupira kwa anze mopira Ben Osen yarageje kuzamuka ariko bakame prata ufata yitonze atanategasha mwajiri yakageze mopira akoraho mwajiri atana centre pass picker asoka ariko mupira ni ofasisha papa rya myasa mugati nyamara abayemo ikosa ajiro kraze akapira ra kazengurukije ariko mupira ni ofatisha neza pasifika sote mupira ni anaokoraho papa rya myasa shaka kwerekana kwa mupira ariko nzi gabo Jean Marie Vianney anabakona kintu cyabaye goal kick
kwinjira mu minota 10 ya nyuma y'umukino bafana ba Musanze bo ndabona bari gutanga raporo mu rugo hagati bimeze bite cyangwa suriya ni mwarimu ndabona uburyo arimo avuga ashobora kuba ari mwarimu ashobora kuba arimo aganira n'uwo yasize bari gutegura bari kuvangavanga umuti Fabio mu kibuga hagati akina na Crema Eugene Kurona by'uburyo Nyamusanze hano muri stade amashini menshi Eugene umupira utakaza recuperation ya Farera tera umupira muremure Pacifique umupira urarenga hariya ndetse Pacifique n'umuhakiri bose mbona baryamye hasi muhakiri uramuvuga ati ibi ntabwo ari ibi n'ibiki muhakiri ubona ko yarekaramaga warimo aravuga ati sibi n'ibiki Pacifique ashobora kuba yababaye cyane Pacifique wari usohotse umupira widunda timing yabaye mbi umupira uramurenga umupira urarenga hacya agongana na muhakiri mbona ashobora kuba yababaye cyane abaganga ba ekipi ya Musanze barimo Dani ba Museskaraho ndetse na Ntwari Eric akaba ari abaganga ba ekipi ya Musanze Football Club bavuga bati ese twagira imana Pacifique abaye iki gusa akaba agonganye n'uwitwa Kizimana Muhajiri nyuma yo kutagera ku mupira ukamurenga ekipe ya Musanze rero ikaba ifite igitego nibyo rero umutoza wa police notari bamuhaye jaune notari rero bakaba bamuhaye jaune akaba ari uko rero ibintu bimeze ekipe rwose ya Musanze navuga ko David koze remplacement kandi zijyaye umusaruro muri aka kanya nibyo nyakageze umupira umugarukiye ahita awutereka mu izamu ku ishoti iremeye nyuma y'uko abakinnyi ba ekipe ya police bari bagara umupira ariko umusozo hagati mu kibuga akaba amaze gutambika ikarita y'umuhondo Frank Notari utoza ekipe ya police abafana bo n'uruvunga nzoka ba ekipe ya Musanze Football Club bavuga bati uko biri kose inota rimwe nitwariburira angaha bati tubuze amanota atatu ariko inota rimwe ryo nitwaribura abo n'abafana ba ekipe ya Musanze Football Club contre attaque Fabio agonda bora na Musa Omari abakwa bayemo ikosa ngabo rero hano kuko kino kibuga cyegereye ikigo cya polisi cyano i Musanze bakaba bari kurebera mu idirishya nibyo uri kubona ko abantu bose bari kugenda bihera ijisho umukino Davide kubera ko ari ikigo kubera ko stade ubwo yegeranye na National Police College hano mu karere ka Musanze uri kubona ko nabo mu madirishya bari kugenda baha ijisho y'umukino Police nayo igomba gukenyera igakomeza Musanze ikoze impinduka mu by'ukuri zitanze umusaruro Savio mu kibuga hagati tanga umupira kurenga umoso kwa Akram ari gufenta aterura agapira vuba kwa bayemo kurarira Simba onora vuba ko Zidane yari yarariye umupira wese banawukina vuba Habyarimana Eugene Zero mupira muremure akina na Janik Duwayo Farere akina gipira ndagutuye cyo mu masegiteri hari yarawutumeza ndetse atanawirengereza abafana abahoriga b'ikipe ya Musanze arakurya ngo ati wewe mwihuta turebe ko twabona amanota y'uno munsi Osen akina na Habyarimana Osen aragucenga Osen kubitsa pasi imwe ebyiri hari atiribura Chera Santre con ekipe ya Musanze benchi yose avuga ati remi utemuta tuwe kuna minota itanu tuzabyaza umusaruro kona abafana b'ikipe ya Musanze bose ubona ko bari kumwenyura avuga ati nyamara ko ekipe ya Musanze yitwara nibahoriga bamwe bahoriga barimo n'abareyo kona baje gusohora ekipe ya Musanze Eugene Aiteye Urihoshi
uriwa shopira na wawo arofunga na kurangu mwoso atangira na Nyakagezi Nyakagezi wawo chanze Musa Omar mpira na otuwara Nyakagezi mpira toshira mwini mira hendu tse mpira nukule kwenye kipe ya polisi nije kipe ya polisi gomba kurenguru mpira baka jekura ramprase mandaishime Antoine Dominic nimero chumi nenya kaba jekwe njira mchibuga usengimana dani akabasote ambe nimero chumi nichenda umusore wache no mujugu cha Misiri achanande ajiata anukanyura kabafuwe mchibuga usengimana dani akinjira ndaishime Antoine Dominic umusore azonzwe n'imvune sezo ishize nubwo yari umwe mu batsinze ibitego byinshi ngira ngo ntabwo ari munsi ibitego birindwi sezo ishize ariko imvune zikaba zaramuzonze abafana bavuga bati nyamara muratwi abafana ba ekipe ya Musanze Football bakwereka Eric Kanza angua musore ukomoka muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo umwe masore b'amacenga menshi cyane umusore ashobora gucenga abakinnyi babiri batatu agatanga ndetse n'umupira kufura ekipe ya Police David akurama yateye pasifika umupira arasohoka kubita inguni kubako Nduwayo Valeria mukore ikosa umupira w'umutekano uri muri box ndetse abafana b'abakinnyi b'ikipe ya Police bose ubona ko batari kubivuga ati nyamara hariya ntabwo ryari ikosa mu gihe umuzamu pasifika we ubona akiryamye hasi umuzamu pasifika akaba akiryamye hasi umuzamu nibyo ni nyuma y'uko bari bate kufra uwitwa Eric Rutanga ate kufra abakinnyi ba Police mu kugonga uwitwa Nduwayo Valeria itagonga umuzamu Twagirimana pasifika ku munota rero wa 87 y'umukino wa Musanze igitego kimwe ekipe ya Police igitego kimwe barakwereka muganga Dani wa ekipe ya Musanze Football Club akorera uburyo bwose bushoboka kugira ngo uyu musore Twagirimana pasifika abe yakoroherwa yatora kamitende barakwereka Clema rero musore wani Musanze abafana rwose basaze basizo yanga afana bagaragaza rwose kumwenyura anga kuri stade ugorerane ko natangira kugenda n'amasaha y'itego kimwe ekipe ya Police igitego cya Musanze FC gitsinzwe mu kanya gato ku minota 78 na Nyakagezi umusore guca ku ruhande rw'inyuma ibumoso afana ekipe ya Musanze Football Club bakoma amashyi urabona ko ibitsina byombi byaje kwikurikirana umukino abafana ba ekipe ya Musanze Football Club pasi ntabwo aratora agatege ariko ndabona ahagurutse ni kufa rutanga teye pasi agungana n'umukinnyi wa Musanze hanyuma mukongera kugaruka gufata umupira uwitwa Nduwayo Valeria ahita mucinya amayungu ndetse n'inkokora ariko ndabona umusore w'Irwamagana Twagirimana pasifika ahagurutse bisa naho ari byiza cyane kuri Musanze FC navuga ko yagaruye agatege nyuma gukora ramparasema abasore bitwa Fabio kontra atake kanzarenje muri boxi ariko Musa Omar umupira arawurenza n'ukurengo rwa ekipe ya Musanze ku ruhande rw'ibumoso Ganza asaba abakinnyi kwinjira muri box Ganza umupira urekera Jean umupira agiye kurengura yawurenguye barakurengura na muri kafiyaje ruriho Sheritie muzamu Bakame arasohoka atawufata ahita anawutera vuba simona Patrick papa acomeka agapira ashaka gukina na Antoine Dominic Nyakagezi awukuraho Zidane akina na Savio akisirara asitera aramucenga agaruka inyuma ariko coti gasohora umupira awukuraho agaruka mu kibuga cy'ikawa Jean-Luc umusifuzi wa kane Patrick yerekana iminota 5 y'inyongera muhajiri agonagona na Jean hari umupira agaruka mu kibuga hagati Nduwayo Valeria tera pasi umurambara arashyiraho inati ya Mazariko Safio umupira wo kumfunga biranga Nyakagezi
Beno Seni Orochome Sariko Dwarfaya Pira Okurogaruka Kwa Safio Safio Agaruka Mucho Gatika Nduwayo Faleri Nduwayo Faleri Akana Kumupira Simba Honore Mokoma Yama Kurarira Simba Honore Simba Honore Mokoma Yama Kurarira Abachini Wose Mikipi Amusanze Avuga bati Simba Honore Nago Twemeranye Nawe Reka turebe koko niba koko habayemo offside umupira ndiwayo Faleri yarakaraze Haji araryama neza Jorianta umupira ariko Simba Honore musubiza wa mbere y'igitambaro avuga ko habayemo kurara reka turebe umupira yawo karaze urebye igihe umupira waviriye ku kuguru kwa ndiwayo Faleri yana offside yari irimo na offside yari irimo Simba Honore gusa musifuzi burya bagarira imana mu kibuga we kuba yemeje ko ari offside igitego cya Muhajiri ari akaba cyanze ariko areba ku mashusho ukabona ko na offside yabayemo yageze umupira wo kuraho Chibonge yakageze umupira ku bitaro umuntu hariya bimwe kera cyangwa se mu cyaro bita ifunge minota ibiri inyongera yo ikaba imaze kuranya umupira no kurengurwa n'ikipe ya Musanze ku ruhande rw'ibumoso hariya kuri touchline batoza bombi mbona ko bahagaze yaba Mutare ndetse na Una bo bazanye no kwibuza no kubwira abakinnyi ko baza guhagarara Mutare hariya ashobora kuza kurya ikarita ya kabiri umuntu ni Simba Honore mu kanya umaze kwanga igitego cya Muhajiri akaba ko ari offside kuko ngayo amashusho asubiyemo umupira igihe waviriye ku kirenge cya Nduwayo Faleri naho Muhajiri yari ari na offside yari irimo nibyo David urebye mu by'ukuri umusifuzi Simba Honore Simba Honore nubwo ahise avuga ati mu by'ukuri arimo kurarira ariko nyine urebye igihe umupira watangiye n'igihe umukinnyi wa ekipe ya polisi yacomotse mu bakinnyi ba ekipe ya Musanze mu by'ukuri nta kurarira ariko nyine umusifuzi burya niwe uhagarare imana umusifuzi niwe uhagarare imana mu kibuga ubwo rero turazi kureba ese mu minota ibiri isigaye biraza kugenda bite polisi reka turebe Muhajiri ashaka gushota umupira ariya uwitwa Nyakageza ahita arenza umupira Hakizimana Muhajiri reka turebe anaga umupira hagati mu kibuga Zidane acomeka ariko abakinnyi ba Musanze baragoka Ruli Hoshi reka turebe Ben Ochieng azamukana umupira neza cyane acomekera abagenzi ariko umupira warenga no kurengurwa na ekipe ya polisi football club ku ruhande rw'inyuma iburyo umutoza Nshimiyimana Maurice bakunze kwita Maso aguruka atanga amabwiriza ku bakinnyi ba ekipe ya Musanze football club Maso wigeze no guca no muri ekipe ya polisi nk'umutoza awungirije ku munota rero wa 93 shiri wa 94 umutoza wa polisi Frank Nutari ntabwo abyumva umutoza w'ekipe ya polisi Frank Nutari ntabwo yumva uburyo iki gitego bacyanze reka turebe ariko Musanze bahita bashyira umupira hanze no kurengurwa ku ruhande rw'imbere iburyo na ekipe ya polisi anaga umupira reka turebe Hakizimana Muhajiri abyinisha umuntu ariya Hakizimana Muhajiri nibyo reka turebe Hakizimana Muhajiri baravuga bati nyamara mwamukore amakosa Hakizimana Muhajiri akaba ari murumuna wa Haruna Niyonzima akaba akorewe amakosa na Eric Kanza anguwo musore ukomoka muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo esi kufurira byari ku munota 94 umupira Sibomana Patrick bakunze kwita papi ahagazeho reka turebe kufura ekipe ya polisi esi iraza kubyara iki polisi football club akaba ahagaze ku mupira papi awucunga mureka turebe ariko polisi hano hano kibenebene polisi babona igiteganga polisi babona igiteganga polisi babona igiteganga Musa Omar Musa Omar abona igiteganga ku munota wa nyuma igitego kibabaza papa karaze kufura nziza cyane
akaraze kufra nziza cyane Musa Umar araguruka nk'inyange mu kirere ariko Musanze ahubwo bitsinze Musanze ritsinze Nyakagezi Nyakagezi watsindiye Musanze igitego cyo kwishura aritsinze mama we Musanze FC Nyakagezi akaba yitsinze kuri kufra nziza Papi arakaraze mu gutereka umutwe Nyakagezi umupira ujya mu rushundura witwa Twagirimana Pacifique aribura umukino urahita unarangira uko byagenda ko ariko kose abakinnyi ba polisi barimo ba Musa Omar baserebra ku rwego rwo hejuru mbega igitego kibabazanga kuri stade ubworohera n'amafana abafana ba mbere batangiye kwikuranga kuri stade bavuga bati naruhundi ntacyo turamira reka twitere match amaze kubirangira Musanze arifite inota rimwe ariko mu by'ukuri bakaba itsinze igitego kibabaza Machanga ikabirangiye kuri stade ubworoherane Match ikabirangiye kuri stade ubworane umutoza Frank Nutari umugabo witwa Valera Senga ba Musa Omar baserebra byo kuruwe rwo hejuru bavuga bati nyagasana mano tuduhaye turanagushimira cyane umutoza Frank Auna akora makinyi bakiye mu biganza by'akinyi ba equipe ya police abafana bo umuzamu Twagirimana Pacifique yicaye hasi azunguza umutwe barakwereka dushima umugenzi Ja asotse mu kibuga mu by'ukuri asa naho ababaye cyo kimwe n'umutoza Frank Una Onyango umunyakenya nawe birakwereka ko ababaye ni kufra nziza ibonetse papara ikaraga Nyakageza atereka umutoza ushaka kurokora izamu ariko ahita yitsinda igitego nibyo rero ubwo rero tukaba tubashimiye mwese nyuma rero y'umukino w'ikipe ya Musanze ndetse n'ikipe ya polisi ikipe ya Musanze ikaba ibonye elite win cyangwa se igitego navuga ko ja intsinzi ya polisi ku munota wa nyuma polisi ikabibonye intsinzi yayo ibitego bibiri kuri kimwe tukaba tujya mu mwanya w'ama post game interviews aho tujya gutangira tuganira n'umutoza Frank Nutal umutoza w'ikipe ya polisi ubonye amanota atatu yo kuri uno munsi kocha it's a winning game 2-1 You win a late goal and you got 3 points. How's the game in the fact? I'm very pleased for the players. I think they've worked very hard today. They followed the key instructions. They were very committed. And with everything that went on in the game, I think they deserved the 3 points. You read the game. You start with a goal. And the Musanze made an equalizer. You got a late goal and a late win. What did you do for your guys to get a commitment and to win the game of for today? To be honest, they're committed. They've been committed since the start of the season. It's just sometimes luck hasn't gone their way. But they've maintained their focus and they deserve the 3 points today, okay? Coach, for the next game, you will host the HSL, the team which is on last position of the table up to now. How are you going to prepare for this game? Same as always, we'll enjoy 3 points away from home in a difficult under difficult conditions. So we'll enjoy that, and then we'll recover and we'll review where we're at after that, and we look forward to the next game. But of course, as always, it's a very difficult game. Thank you, Coach. Okay, thanks very much. Urero akaba ari umutoza Frank Nutari warimo ugaruka uko umukino wagenze muri rusange avuga ko nyuma ko ikipe ye yishyuwe igitego asabye abakirime nubwo ikibuga kitari mu buryo cyabafashaga kwitwara neza akaba muri rusange asabye abasore kwitwara neza ndetse no kuza kugendera ku makonsinye byatumye ino ekipe iza kubona intsinzi hanyuma avuga ko rero muri rusange uko agiye kwitegura umukino utazakira ekipe ya Tencent nyuma yuko abakinnyi bamaze gukina umukino icyo bagiye gukora ni ukuza gufasha abakinnyi kuza kuri kavaringa nyuma akazitwara neza muri rusange reka naki rero umutoza Frank Una umutoza ekipe ya Musanze nyuma yo gutsindwa ibitego bibiri kuri kimwe kocha you lost again 2-1 it was you host police you had an advantage of your pitch what happened I think we gave away two cheap goals conceding from set play is always very cheap I think we could have done better especially the last goal the player who scored a non goal is very short I should not be standing there when we are defending set plays so I think we're going to have a commission of inquiry to find out who was supposed to be there
because when you are defending set plays, he was not supposed to be there. So how did you see the performance of your players, in fact? I think a fair result in this game should have been a draw. So I'm disappointed by the way we conceded the goal. So for the next game, you have a trip to Gichumbi. How are you going to prepare for this game? We've got 7 days, so enough time can give them about a day or two rest. Then we go and watch Gichumbi on video and prepare for them. Do you hope that you will win this game? Definitely, any game we go to, you have to prepare for 3 points. But you have to respect them and play against them. Well, this match is over, so we have to give Gichumbi the respect they deserve and play against them. Thank you, coach. Urero akaba ari umutoza Frank uno umutoza ekipe ya Musanze avuga ko abakinnyi be batitwa neza cyane cyane ku mipira y'imiterekano kuko aryo mipira bagiye batsindirwamo ibitego muri rusange anagaruka ko ku mukino utaha bazakina n'ikipe y'Icumbi bagiye kwitegura afite iminsi irindwi yose kugira ngo bitegure uno mukino anizeza abanyamusanze ko ashobora kuzabona amanota atatu kuri uno umukino reka shimire mwese rero twabanye kuri uno mukino wahuza ekipe ya Musanze ndetse n'ekipe ya Polisi yo kanyamanota atatu ku bitego bibiri kuri kimwe nashimire ekipe yose yadufasha kugira ngo uno mukino ubagereho gatanu kuri gatanu tuzasubira ku musozo kuri Magic Sport TV tubereka umukino w'ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya Gorilla ku cyumweru ni APR ndetse na Bugesera ciao ciao mukomeza kunogerwa na gahunda za Magic Sport TV.